reka rero nongere mbahe ikaze bakunzi ba radiyo iteme. ni Jean Paul mu kiganiro cyanyu uyu munsi na JP. Mu kanya rero nkaba namaze kubabwira ko ngiye kubashakira bagenzi banjye turi kumwe muri iki kiganiro, akaba ari Ashire ndetse na Pasteur Jean Claude Habimana. Mahirwe no kubungubu turi kumwe. Reka mbanze numve ko mikoro zabo zifite, nahingeze akabazo tekinike mu kanya gatoya. Mpereye kuri wowe Ashire, bwana Ashire niba unyumva, nagira ngo nshekinge menye ko bimeze neza. Hari akantu gatoya kaba impinduka ntoya yabayeho, sinzi ko namwe mwayumvise, ariko ndagira ngo mbanze menye ko bafite 5 mbere yuko tugira icyo tuvuga cyangwa se mbere ko dutangira. Ndakumva cyane Jean Paul, ndagusuhuza kandi nsuhuza n'abanyarwanda bose bari bwumva iki kiganiro cyangwa se bazacyumva. Murakoze. Urakoze cyane kandi wakoze kwifatanya natwe muri iki kiganiro kuri uyu mugoroba. Bwana Ashire, reka twumve Pasteur nawe ndizera ko ngufite nta kabuza, kuko ndibaza ko ikibazo cyatunganye. Pasteur niba unyumva nawe watubwira, noneho tugatangira tajuyaje. Bwana Jean Paul nsuhuje na Ashire. Yesu ashimwe mwese. Urakoze cyane, natwe turagusuhuje kandi tuguhaye n'ikaze. Turi kumwe rero nawe Pasteur, utagiye na kure nk'uko dusanzwe tubimenyereye. Tubanze tuguha akanya Pasteur, kugira ngo twe kujya muri gahunda zacu utarakora inshingano zawe nk'uko usanzwe ubigenza. Wiragize ndetse naturagize n'ikiganiro kiragize Imana mbere yuko dutangira. Murakoze cyane. Nagira ngo nsabe abadukurikiye twese duce bugufi, duhe Imana icyubahiro, tuyisenge. Mana yacu, se w'umwana wacu Yesu Kristo, turagushimye uyu mwanya uduhaye muri iki kiganiro. Turagushimye ko tubashishije kukigeramo kandi ukaba tubashishije kuganira n'abanyarwanda. Mana ushyirwe hejuru. Turagushimye rero ko warinze Jean Paul umuyobozi w'iki kiganiro, kandi ukarinda Ashire turi kumwe muri iki kiganiro, ukarinda n'abanyarwanda bose badukurikiye ndetse n'abazadukurikira ejo. Biragaragara ko n'ubundi turi mu bihe bitoroshye, ariko turagushimye ko muri ibyo bihe bitoroshye ukomeje kubiturindiramo no kubitwihanganishamo no kudukomeza. Duciye bugufi rero n'imitima yacu tugusaba kubabarirwa ibyaha n'ibicumuro byacu tugucumuraho, byaba ari byo tugucumuraho nkana cyangwa se n'ibyo tugucumuraho tutabizi. Mana utubabarire mu magambo tuvuga, mu bikorwa dukora, cyangwa se no mu byo twirengagiza gutunganya, tubabarire. Mana ndakwereka iki kiganiro, ndakwereka iyi gahunda, ndakwereka abanyarwanda muri rusange. Twese duhe umugisha kandi turengere igihugu cy'u Rwanda, ari nacyo kituraje ishinga bitewe n'imiyoborere yacyo mibi. Niyo mpamvu iki kiganiro kiriho, niyo mpamvu n'andi mahanga cyangwa se abandi bantu ku isi nabo bahangayika benshi banasengera banasabira igihugu cy'u Rwanda. Mana ndakwinginze kugira ngo dutabare kandi udukirize igihugu, hanyuma nudukirize igihugu tuzagushima kandi tuzaguhimbaza. Urakoze ko tugiriye neza kandi ko twumvishe, udufashe muri iki kiganiro. Mu biganiro byose turi kuganirira aha bibe byubaka abanyarwanda n'imitima, kandi ni ukuri bikomeze kudukura mu rwego rumwe bitujyana mu rundi, mu rwego rwo kumenya no gusobanukirwa ingorane n'ibibazo ndetse n'uburyo ki dushobora kwivana mu bibazo dufite, tubifashijwemo nawe. Ni mu izina rya Yesu Kristo twizeye, amen. Amen. Urakoze cyane Pasteur Jean Claude Habimana. Ubu rero reka dutangire ikiganiro cyacu nyirizina. Turahera kuri iyi inkuru ibabaje y'igisasu cyaturikiye muri salon de coiffure i Nyamirambo. Igisasu cyahitanye abantu ndetse kikangiza n'ibindi. Igisasu kitavugwaho rumwe ari mu itangazamakuru, ari mu bavuga ko babyiboneye. Ubwo rero reka twumve aya maudio magufi mbere yuko dutangira. Nagira n'icyo mbivugaho, turaza kubivugaho icyarimwe, ariko tumaze
kumva icyo uyu muntu uvuga ko yabibonye wabajijwe na radiyo niba ari FM yavuze kuri iyi mumbabarire gatoya yavuze wamenye ni nyirisaro wari ufitanye ikibazo n'uwo witwa Eric ngo ni nyirisaro wari ufitanye ikibazo n'uwo witwa Eric ariko ntitwamenye ngo ni igiti hanyuma wowe wari uri aho nawe kuri iyo saro njye nari ndi hafi yaho ndi haruguru yaho nanjye nari ngiye muri saro mvuye ku kazi ariko mpagaze kuri alimentation nari ntarinjiramo hanyuma twumva ikintu kiraturitse nyine turebye gusanga kandi ni kirinaje Imana ishimwe rwose ko ubuzima bwawe butagendeyemo kandi ubwo nawe ngaho imiryango yabo irihangana hari ikibazo mvuze amazina yawe se oya ntuyavuge ntuyavuge rwose urakoze cyane okay bagenzi banjye numvaga ko twari dufite ikibazo cya konegisiyo reka twongere twumve iyo makuru kuri radiyo yitwa Fine FM hari umuntu uduhaye nimero yawe ngo mwari muri ahabereye guturika kwa grenade Kimironko n'ubu niho nyiri rwose mwatubwira ukuntu byagenze ni umuntu ngo witwa Eric ngo wari ufitanye ikibazo n'umuntu wo muri salo yego yazanye grenade rero ahagarara aho nyine ngo arabanza azunguza akantu kameze nk'akagozi babona ikintu kirimo kiracumba umwotsi yego barangije baramusohora ngo yanga gusohoka ahita ayirekura yego ayirekuye urumva inzu yahise igira iturika n'abantu barimo barashyira hapfuye n'abantu batatu nibo bapederekita abandi babaye inkomere yego abandi babaye inkomere nawe aturikiyemo ariko we ntabwo yapfuye ko yagize ikibazo cyo hasi amaguru yahise acika ubwo abantu baracyavurirwa aha nta nubwo barabajyana ntabwo barabatwara hanyuma hari inzego z'umutekano zaba zahageze alo nari ndi mu mbaza hari inzego z'umutekano zaba zahageze zirahari rwose polisi irahari RIB irahari ambilanse zirahari bose barahari ubu ngubu hari muri salo de coiffure abakomeretse ni abagabo bakuru ni abagore ni abana umwana mbashije kubona wakomeretse n'umwana umwe w'imyaka nk'irindwi abandi n'abagore batatu n'abagabo nka bane abapfuye ni bangahe abapfuye ni batatu ariko polisi ubu ngubu iri gukora umutekano ibintu byose polisi irahari irakora umutekano na RIB irahari n'abavuzi bose barahari bahageze hari ikindi kibazo se waba wamenye ni nyirisaro wari ufitanye ikibazo n'uwo witwa Eric ngo ni nyirisaro wari ufitanye ikibazo n'uwo witwa Eric ariko ntitwamenye ngo ni igiti hanyuma wowe wari uri aho nawe kuri iyo saro njye nari ndi hafi yaho ndi haruguru yaho nanjye nari ngiye muri saro mvuye ku kazi ariko mpagaze kuri alimentation nari ntarinjiramo hanyuma twumva ikintu kiraturitse nyine turebye gusanga kandi ni kirinaje Imana ishimwe rwose ko ubuzima bwawe butagendeyemo kandi ubwo nawe ngaho imiryango yabo irihangana hari ikibazo mvuze amazina yawe se oya ntuyavuge ntuyavuge rwose urakoze cyane okay muramwiyumviye rero uvuga ko yari témoin oculaire cyangwa se umuntu wabyiboneye aravuga yuko hari umuntu witwa Eric akaba ari we bavuga ko yaje afitanye ikibazo na nyiri salon de coiffure ariko bakavuga ko yashoboye kuba nako akavuga ko yategeze apfa yacitse amaguru gusa ariko icyo tubivugiye cy'ayo mazina ntabwo ari uko ari ibyo bifite agaciro cyane ni uko inkuru za mbere z'ibanze zanditswe na imizindaro ya Kigali cyangwa se propaganda za Kigali baje bavuga ko uwo muntu yahise ahagwa
ariko kandi n'amazina yaje gusohoka ku binyamakuru bitandukanye aravuga amazina atari Eric ahubwo avuga niwe tuyizere n'ibindi mubare haravuga ngo haraho navuze ko ari Nyamirambo ntabwo niba ariko mwabyumvise ntabwo ari byo byabereye Kimironko i Remera ariko noneho ikibazo ni uko bahise bandika murabizi ko biriya binyamakuru by'i Kigali ntabwo bijya byandika inkuru akenshi inkuru bwabo batabitohoreje ahubwo bazihabwa na polisi y'u Rwanda cyangwa se n'ubutegetsi bw'u Rwanda ubwo ndashaka kuvuga ibinyamakuru nka igihe.com cyangwa se biriya binyamakuru by'umuseke n'izindi abanyamakuru bigenga ntabwo bemerwa gukora inkuru nka ziriya keretse nyine igihe babaga bazikoze bakazikorera itohoza kuko mwari musanzwe bimenyereye bagahita bazivuga ku mashene yabo za YouTube nabwo ibyababayeho mwarabibonye mu minsi yashize amakuru yandi arimo gusohoka yose navuye mu nzego z'umutekano amakuru rero batanze bakaba bavuze ko uwari wabikoze ngo afitenye ikibazo na nyiri salon de coiffure mu makuru twabonye yibanze ikibazo gihari ni ikihe rero icyambere nuko investigation nibwo igitangira natwe ahangaha ntabwo twafata ibyo twumvise ubu nonaha ngo tubifateho ukuri kose ariko hari bimwe tudashobora kwirengagiza cyane cyane ibyahawe iriya tangazamakuru rya Kigali kuko bitwereka icyo aho bariho baganisha iyi incident cyangwa se iyi incident kuko bavuze ko hari umuntu wari ufitanye ikibazo na nyiri salon de coiffure ibyo bintu rero guhita ubivuga muri ubwo buryo ako kanya aribwo igikorwa kimara kuba ubwabyo bigomba kuzana urwikekwe icya kabiri murabizi mu minsi yashize yuko hari imyitwarire y'abakozi y'abasirikare bakoraga amarondo ndetse n'abasirikari batari ku marondo batangiye kujya bagenda bakajya kwiba imitungo y'abaturage imitungo ugendanwa nka bita amakofi amawallet cyangwa se ingodo bakagenda bambura amafaranga abandi bakajya no mu mazu bagatwara za radio bagatwara ibikoresho byo mu nzu ni nabwo bafataga n'abadamu n'abagore ku ngufu abagabo bagakubitwa cyangwa se RDF yagiye iza gusaba imbabazi mu izina ry'abasirikare batwaye n'ibyo bintu babambuye abo nabo bashobora gufata ariko hari byinshi bitashoboye kumenyekana n'abariya bavuzwe ni ukubera yuko bari bavuzwe n'ariya matangazamakuru yigenga ari nacyo kimwe mu byatumye banabafunga ibintu rero bimwe byo mu gisirikare cy'u Rwanda harimo ibintu byo kudahembwa harimo inzara harimo ibintu byo kuba hari akarengane nabo ubwabo bakorerwa abandi ibindi bikorerwa bene wabo iyo byose birahari Kagame aracyashaka kwibaza ko hari inkotanyi ariko inkotanyi igihe cyazo cyararangiye inkotanyi ntizahembwaga zari zifite ibindi zikorera ariko nazo ubu ngubu yarazirangije niwe usigaye wenyine abandi rero bagiye hariya bagiye kwishakira akazi bagiye hariya bagiye kuba abakozi ba leta igihe rero badafashwe nk'abakozi ba leta nabo batangiye gukora ibyo bita self help cyangwa se kwikoreramo kimwe n'abasirikare ba Mobutu kujya ariko ko Kongo ntabwo wajyanye n'u Rwanda nibura bashobora no kujya ku isoko abasirikare n'abagore b'abasirikare bategaga ku mayira abiri bagatanga ibyo kurya bagategura ibyo kurya barangiza nako bakatega ibyo kurya bakabaha bakagira n'ibyo batwara n'ujya kugurisha akagira ibyo asigarana ugize ibyo atanze ntiyumve ko hari ikintu kinini akoze mu Rwanda rero siko bimeze inzara imeze nabi cyane bari bamaze n'igihe kinini badakora urumva aho bafunguriye hatangiye kuza izo za catastrophe cyangwa se hatangiye kuza ayo mahano kandi tudashobora kumenya niba koko iri ari ka imwe gusa cyangwa se niba hari n'izindi zimeze nk'izo kuko ubu akarengane kamaze iminsi gakorwa n'ibimaze iminsi bivugwa hariya biteye ubwoba ahubwo u Rwanda niba Kagame adakoze ibishoboka byose ngo ashobore kuba yakemura ibibazo abanyarwanda bafite cyangwa se akababwira gahunda afite sinzi ko kiriya kibazo wavuga ko ari ikibazo cy'umuntu umwe gusa cyangwa ko ari umusirikare umwe ahubwo bishobora kuba ari ibintu bizaba karande
abanyamakuru rero nk'uko nabivugaga basanzwe batanga amakuru yigenga ubu barafunzwe. Turimo turavuga abantu nka Cyuma Hassan Dieudonné ubu bavuga ko bahinduriye ibirego icyaha cyo kuregwa COVID-19 cyangwa se iriya virusi ko yanyuranyije n'amahame cyangwa n'amategeko ya curfew cyangwa se bamubujije babujije abantu kujya gukora itangazamakuru mu buryo runaka muri iki gihe cy'izi ndwara. Uyu munsi ntabwo ariko bamugeje imbere y'urukiko, ntabwo ari byo byaha bamureze, ahubwo harimo ibyaha byo kugumura abaturage nk'uko basanzwe babikora abantu bose. Banyarwandakazi, amakuru y'ibanze twebwe dufite baratubwira yuko byakozwe n'abantu mu nzego z'umutekano, ahubwo leta igashaka kugira ngo ikingire ihishe amabi arimo akorera mu Rwanda, ikavuga ko kiriya cyaha nk'uko mwabonye itangazo rya polisi niba mwaribonye rivuga ko kiriya cyaha ntaho gihuriye na terorisme. Ni ukuvuga ngo bamaze guhanagura posibilite ya terorisme. Mwibuke yuko ikintu kitari kimaze n'amasaha 3 kibaye ubwo polisi yandikaga iryo tangazo. Ni gute umuntu bavuga ngo yapfuye yahaguye batavuganye nawe bashobora kumenya yenda niba nta bandi bakorana nawe? Bashobora gute guhita bakora determination nk'iyo kandi bavuga ko umuntu yaguye aho ngaho? Ibyo ndabivuga ko abantu banditse muri ya binyamakuru ya mizindaro ya leta bavuga ko yapfuye, bavuga ko yahaguye. Babwirwa n'iki ko atari terorisme? Ntabwo mvuga ko ariyo, ariko ako kanya guhita ukora determination ni bimwe muri ya matekinika bikwereka ko bafite ibyo barimo guhisha, barimo bashaka gutera abaturage ubwoba. Ari nayo mpamvu mvuga ko iki ngiki gishobora kuba atari igikorwa kiri isole, ahubwo bishoboka ko aba bantu babikoze cyangwa se nabo bariho bazana inkuru z'ibinyoma bafite ikindi kintu barimo guhisha. Iyi nkuru turayigarukaho, yariyo nteruro, yariyo nsanganyamatsiko yacu ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Reka rero mpe ikaze bagenzi banjye turi kumwe ahangaha, noneho dutangire tugire ikiganiro kirambuye kuri ibi ndetse n'ibindi. Mpereye kuri Bwana Ashire, niba unyumva ikaze muri ikiganiro. Ndakumva cyane Jean Paul, kandi urakoze kumpa ikaze no kuntumira muri iki kiganiro. Ubwo sinzi niba duhera kuri iyo nkuru wari umaze kuvugaho. Reka tuyihereho kuko jyewe nifuje gukora iyi introduction ntoya, kuko amakuru mfite atandukanye nayo ayanditse. Nashyizeho inkuru ya yuriya mubyeyi cyangwa se ya mudamu mutegarugori se wavuze ko yarahibereye, ariko nawe nkuko nabivuze ntitwahita tuvuga ngo amakuru afite ngo 100% niyo nyakuri, kuko ni ibintu biba bikibaye hakiri vuba, buri muntu wese avuga ibyo yishakiye. Ariko contradiction ihari nuko leta ubwayo yahise ivuga amagambo kuvuga ngo ikibazo ngo uriya muntu yahise ahagwa, abandi bavuga ko nta wapfuye, hari abantu 11 bakomeretse. Ubwo ndavuga statement ziri nko ku binyamakuru nk'igihe, polisi gahita ikora determination. Ashire investigation uba mu bihugu byo mu mahanga bisanzwe ubona uko investigation zikorwa, haba ari muri crime zabereye muri quartier cyangwa n'ahandi. Igikorwa nk'iki kibaye, ndabizi neza kubizi ko badahita bakora determination, bavuga igihe batavuze bati dufite umuntu muri gereza motive cyangwa se motive, bayizi impamvu yabikoze, ntibahita birukanka bahita bakora conclusion ako kanya. Ibi bikanjyana kuri iriya ndwara ya COVID-19 cyangwa 19 iriya virus, aho mu Rwanda n'uyu munsi bavuga ko mu bantu 1000 na bangahe bafashwe cyangwa magana ngahe, n'uyu munsi abantu bose ni bazima, nta uragira ikibazo, bose boretse watashe, nta wapfuye. Yes, ntabwo twifuza ko bapfa, ariko mu bihugu byose banditse uyu munsi ngo mu bihugu 7 gusa niba atari 9 ngo ku isi hatarabonekamo umuntu wapfuye, n'u Rwanda rurimo. Ibyo bintu bigatera abantu kwibaza no gukemanga inkuru zabyo. Ikibazo mfite gikomeye rero Ashire, ngira ngo nawe uhereho ndetse n'ibindi nawe utekereza nkuko wabyikurikiraniye, yenda ni determination. Igikorwa kibaye, itangazo rya polisi ntirasohoka, igihe kikaba cyamaze kwandika version bashaka koriyantamo iyi nkuru. Noneho aho polisi yandikiye ikavuga ati no
nta bindi byo mutekereza byose nta bihari, ikibazo turagifite mu maboko, ndetse n'umuntu yapfuye n'iyo grenade yamwishe. Information bazivanye he? Iyo determination bayikora bate? Niki watekereje umaze kumva ibyo ngibyo yashire? Ngewe ibibazo mfite uyu munsi turacyabifitiye, nta bisubizo nako tubifitiye, ariko ndabasezeranira ko twabitangiye kubikurikira, natwe tuzamenya ibyihishe inyuma, ari ikinyoma cya polisi cyangwa se icyaba kirisha inyuma ya kiriya gikorwa. Ashire reka nawe nkureke uvuge uko wabibonye. urakoze cyane Jean Paul. Njye ukuntu nabibonye, kuba kiriya gikorwa cyabaye ubwacyo ntabwo ari ibintu byantunguye, kubera ko hashize imyaka myinshi cyane twumva ibintu nka biriya biba mu Rwanda, ibintu by'amayobera, ibintu biyoberwa ukuntu bije bigakubita. Iki gihugu ndabibutsa ko kuri buri metero 100 haba hari abasirikare babiri bambaye igisirikare kandi bafite imbunda biteguye kwintervena. Donc birantangaza cyane ukuntu haza ibintu nk'ibi ngibi bijyanye n'umutekano, bagahita ndetse banabishakira ibisubizo cyangwa ubusobanuro, kuko nk'uko bivuze mu busanzwe iyo habaye igikorwa nk'iki ngiki, ikintu cya mbere gikorwa no gukora enquete zigahera mu gushaka abantu bari bari aho, abari bazi uwo muntu, bagatangira no gushaka kureba aho icyo gikoresho yaturikishije iyo grenade we aho yayikuye. Ntabwo bahita bihutira gufata imyanzuro, ariko nk'uko tubizi inzego z'umutekano zo muri kiriya gihugu ntabwo ari inzego z'umutekano nka institution ikorera abanyarwanda cyangwa se ikorera u Rwanda. Ni inzego z'umutekano nakwita abamerceneri bakorera, donc ni nk'abacanshuro bakorera umugabo umwe wenyine. Icyo ategetse, icyo asabye gukorwa, baba bagomba guhita bagikora. Ni ukuvuga ngo ibi bintu nta wabyizera ukuntu bahise babirukira mu binyamakuru, cyane cyane ibinyamakuru byabo, bahamya yuko bazi uko byagenze, ngo abantu bari bafite ikintu bapfa, nta enquete zakozwe. Bigaragaza nyine bwa buswa bwabo, kuko kubera ko ibintu byinshi babikora bashaka gutekinika, bagera aho ubwabo bakitekinika ubwabo. Nicyo kibazo gikunze kubaho. Ariko ibi nanone bikanjyanisha ku yindi ngingo. Hakunzwe kuvuga inshuro nyinshi, twagiye tubona ku mbuga nkoranyambaga nka Twitter, ngo u Rwanda ngo mu bihugu bya mbere bikomeye ku isi bifite umutekano. Njye ndashaka kwibutsa abanyarwanda barimo kutwumva n'abazumva iki kiganiro ko umutekano ntibivuze ko nta sasu byavuze, ntibivuze ngo nta ntambara ihari. Umutekano ni ukumva ko utekanye mu byo ukora. Kiriya gihugu ntabwo gitekanye. Nta gihe ntidushobora kumara ukwezi tutumvise umuntu wapfuye, wafunzwe, cyangwa se ntidushobora kumara icyumweru tutumvise umuntu warenganye muri kiriya gihugu. Ni ukuvuga ngo ahubwo nicyo gihugu cya mbere gifite umutekano muke mu byo nzi muri Afurika. Buri gihe umuntu arafungwa cyangwa akicwa. Nk'abo bantu ntibizantangaza hagize abantu babigerekaho, ntibizantangaza hagize umuntu tuzi bashobora kugerekaho icyo cyaha batuye umuntu niwe wakoze aya mahano. Kimwe n'uko igihe bicaga Rwigara, na n'ubwo wa muntu ngo wamugonze, wa mushoferi w'ikamyo wamugonze, na n'ubu ngo akirwa yihamuka, ngo agifashwe nyine ngo n'inzego z'ubuvuzi ko afite ihamuka, hakaba nta nketi yigeze ikorwa. Nkongera nkanabibutsa kuri kesi ya Kizito, aho bahise bavuga bati ngo Kizito yapfuye muri prison yiyahuye. Ariko niyo umuntu yiyahuye ubanza gukora nketi, agabanza gukorwa za autopsy, ukabona kwemeza ko yiyahuye. Ariko ko kanya bahise babitangaza. Kubera iki? Kumenyera tekinika, ukagera aho ngaho ukitekinika. Ndumva ari ibyo nabamvuze aho ngaho, nabamvuze kuri iyo ngingo. Murakoze. Urakoze cyane, uzanye point cyangwa se ingingo nziza cyane ngira ngo mpereho, ari kuri ibyo bya autopsy cyangwa se na toxicology zitakorwa, badategereza ko zikorwa, bagakora determination bijyanye n'ibi ngibi byose urimo kubona. Ariko noneho hari ikintu uvuze cy'umutekano ngira ngo nzanemo na Pasteur Jean Claude nawe agira icyo abivugaho. Ndongera ngaruke ku makuru yewe mfite yibanze. Ubwo twarimo dutegura ikiganiro, narimo ntegura ikiganiro nshaka kumenya ibyira grenade yaturetse amasaha hagati ya saa 12 na saa 1. Abantu bambwiye ko biriya bintu birimo urujijo, ndetse baravuga bati, harabona bajije arambwira ati ibi ngibi kubijyamo cyane ubu ngubu ni nko kwiyahura, kuko biragaragara ko nk'uko Ashire yarimo abivuga,
ati aha hantu kuvuga ngo umuntu yagiye na grenade arajya ahantu arisanzura arayitera ntabwo byoroshye kuko hari umutekano wari uhari bavuga nyine iyo bavuga umutekano atari wenda shiri yavugaga uwo bita umutekano mu Rwanda ati hari hagaragara abantu benshi bo mu mutekano. Ikindi ni amakuru batubwiye batari ko ahangaha hari abantu benshi mu mbabare ndiho ndagerageza kugira ngo ntaza kunyuranya n'ibyo umuntu yatubwiye ati muri iyi minsi ubwoba buhari ntibugira uko bungana muri aya makaritiye yose hafi aha badutegetse gutema ibintu bimeze nk'imigina cyangwa se icyatsi cyose twaratemye ntabwo ari ibintu bisanzwe hari ubwoba budasanzwe n'abasirikari ibyo yashiri yavugaga ko hari buri metero ntabwo ari 100 nyinshi uko bavuga buri metero 5 haba hari umusirikare ndetse no ku mapoto ngo y'amashanyarazi. Yewe ibyo bikingikanya n'ibyo batubwiraga kubwo bwoba ubu abasirikari bakuru hafi y'aho abatuye abasirikari bakuru bose hari abasirikare za patrouille z'abasirikari abenshi bava muri Republican Guard cyangwa se muri riya brigade ndetse ishobora kuba imaze kujya ku rwego rwa division barinda umukuru w'igihugu ndetse kuri Nyamvumba aho bakavuga ko bahaguma atari patrouille gusa bagose inzu ye. Ubwo bwoba rero ukumva ko kugira ngo noneho haboneke abandi batera amagrenade bagahita bavuga ngo yari afitanye ikibazo n'umuntu ubwo ni ukuvuga ngo nta rubanza nta investigation zindi bashaka ibindi byose muzagenda mubikurikira bagenda bashaka uburyo nyine barimanganya banakoze determination ko nta yindi motive cyangwa se ubundi ikindi mpamvu ikibimutera kindi mugomba gushaka. Pasiteri ibyo byose bavuga uko Kigali imeze uko ndabona pasiteri avuye muri studio sinzi niba yatwumvaga ashiraho uracyanyumva niba cyakumva pasiteri turamubuze shobora kuba reka turebe ko ashobora guhita aza muri studio reka pasiteri ndibaza ko twari tukubuze sinzi niba wagarutse. Nagarutse murakoze. Nizere se ko ibyo navugaga wabyumvise nagira ngo numve nawe niba hari iyindi orientation ufite cyangwa se niba ari commentaire zawe muri rusange reka ntaza kongera kukubura utubwire nawe uko wabyakiriye cyangwa se uko wabyumvise cyangwa se icyo bivugaho muri rusange. Murakoze kumpa ijambo nongere kwihanganisha kandi imiryango yagize ibyago by'umwihariko uriya muryango wabariye abakomerekeye muri kiriya gikorwa cy'indengakamere cy'ubugizi bwa nabi kandi nihanganisha n'ababashije kuhaburira ubuzima imiryango yabo ikomeze kwihangana no gukomera. Biragoye gukora commentaire ku bintu by'ibyago nk'ibi ngiye birangora cyane kuko njya mbura uko mbyitwaramo cyane cyane yuko aba ari n'ibyago biba bibaye atari uburyo Imana yaremye wenda iyi si cyangwa se n'ibibazo byayo muri rusange bya bindi twita uburyo naturere. Ibyago biraza hakabaho gupfa no gupfusha mu buryo busanzwe ariko iyo harimo ibikorwa nk'ibi bigoye kubyita ibyago. Ni ibyago ariko nanone bigambiriwe biragorana rero bijya bingora kubikomantaho ariko reka nihute mvuge kuri iki kintu iki gikorwa cyabaye. Mugenzi wanjye Ashira bivuze neza ntabwo ndi bubisubiremo ibya leta itekinika kandi igeraho ikitekinika. Iki ni igikorwa ubwacyo kigayitse ariko nanone gikwiye kwamaganwa. Leta y'u Rwanda muri ino minsi wari ubikomojeho irimo irahuzagurika
kandi si n'ubwa mbere bimaranye igihe kinini, ariko muri iyi minsi birimo birakabya cyane kubera ko burya iyo ubutegetsi bwubakiye ku kinyoma kiraramba ariko ntigihera. Niyo mpamvu tutoza n'abantu gukoresha ukuri no kuvuga ukuri kugira ngo ukuri niyo kwaba kutsikamirwa cyangwa kugaca mu ziko kuko n'abanyarwanda bavuga ariko ntigushya kugeraho ku iherezo niyo kwatinda ariko kugeraho kuzaba ukuri kukagaragara. Ikinyoma rero kigira ingaruka mbi. Ibi bintu iyo mbivuga nkumva nabuze aho mbihera, ariko reka mvuge wenda mu buryo bubiri. Orientation ya mbere reka mpere kuri commentaire wari ukoze ko hariho contradiction, harimo kwivuguruza kw'inzego za leta. Ikinyamakuru gikorera leta igihe.com cyatangaje inkuru yerekana ko igikorwa cyabaye ari igikorwa cy'iterabwoba. Police iyo isohora inkuru ivuga ko atari byo. Ni ibintu rero biba bigaragaza neza ko leta inaniwe cyangwa se ikoresha uburyo bw'iterabwoba nyine ubwayo, ntabwo ibasha kumenya nuko ikurikirana ibintu no kubigenzura. Ibyo ikora babikora byose bahubuka kandi bagahuzagurika. Kuba bikekwa ko uwabikoze ari mu nzego z'umutekano cyangwa se ari inzego za leta zabikoze, ntabwo ari ubwa mbere iki gikorwa gikorwa. Ubwa mbere mu Rwanda grenade ziterwa mu gihe bazitiriraga nyakubahwa madamu Ingabire Victoire Umuhoza. Izo zaterwaga na leta inzego z'umutekano bakazimwitirira. Impamvu zagiye zigaragara neza, habaga hashingiwe aho ziterwa n'igihe zitererwa. Ubonaga ko atari ibintu by'abantu batera grenade badafite icyo bagamije. Byari bigamije gusa gutera ubwoba abanyapolitike batavuganwa na leta. Cya kabiri ni uko baje kuzitirira nyakwigendera Colonel Patrick Karegeya na General Kayumba Nyamwasa ko batera grenade muri Kigali. Ibyo nabyo turabizi ko ari ikinamico. Ni muri cya gihe cy'imanza zabo babakatiraga batanahari, bakabakatira ijya myaka, ariko bakabona nabyo ntibihagije, bagashaka kubakurikira, nako baranabikoze, babakurikira mu mahanga kubica. Kubw'amahirwe General Kayumba Nyamwasa yararokotse, turabizi twese ko yarashwaga arokoka, ariko Karegeya we ntago yarokotse. Imana ikomeze kumuha iruhuko ridashira. Iri kinamico ntago ari ubwa mbere rero babikoze, bakora ibyaha runaka bafite icyo bagamije. Mugenzi wanjye Ashire yarabivuzeho, bifite icyo bigendereye. Abantu bize tactique militaire cyangwa se bize science militaire bakagombye kuba babisobanukiwe neza ibi ngibi, kubera ko u Rwanda nk'uko turuzi ruyoborwa na Kagame Paul. Uko turubona abanyarwanda babayeho mu bwoba bungana kuri kiriya gipimo, bicara mu cyumba cyabo no muri salo zabo cyangwa mu byumba bararamo, bakaba batagira ijambo bavuga ubwabo, kuko bavuga ko inkuta zumva. Byerekana ko nta munyarwanda ushobora kujya mu muhanda muri public afite grenade atari umuntu wo mu nzego z'umutekano. Ntibikunda. Ikindi, aramutse yabayeho bigashoboka, yaba yabaye umwiyahuzi. Biragoye yo kubitandukanya no kuvuga ngo igikorwa ntabwo cyaba cyabaye cy'iterabwoba igihe uzi ko umuntu yabikoze azi ko n'ubundi ari ukwiyahura. Ikindi, nanone kutemeza ko ari igikorwa cy'iterabwoba nibyo koko ubwo bafite uko babishingiraho, kandi n'ubundi muntu yanabibona. Wenda ufite igikorwa cy'iterabwoba yakagombye kuba yagiye mu isoko, yagiye mu rugwiro se, cyangwa se yagiye ahandi hantu hateraniye abantu b'abayobozi cyangwa se abantu bagaragara bashobora kuba bagira icyo baba, igihugu kikagira ingorane. Baramutse babyitiriye batavuga mwe n'ubutegetsi, nabyo babuze batetse igikorwa cy'iterabwoba, buriya bakagira ngo baze kubyegeka wenda kuri Tom Byabagamba uri muri gereza bashatse kwica muri iyi minsi, kandi nkunda kubibabwira, kandi naratabaje n'uyu munsi ndatabaza. Ni ukugira ngo abanyarwanda bamenye yuko Kagame afite ibyo agambiriye.
kiriya ni igikorwa kigendereye abasirikare cyane cyane, kandi ni igikorwa kigendereye abanyapolitiki batavuganwa n'ubutegetsi bw'u Rwanda. Birumvikana Victoire Ingabire, Bernard Ntaganda n'abandi banyapolitiki batavuganwa n'ubutegetsi bari hanze y'igihugu. Ibi rero ni ibintu bikwiye gukangurira abanyarwanda, kubera ko Kagame ejo azabitangaza, tuzabyumva mu nkiko, bazabirega wenda bariya abanyamakuru barimo gufunga, bavuge ko bari muri uwo mugambi, ko hanyuma ngo bitewe n'abantu bari runaka babiterateranye byose babihimba bashyire hariya. Impamvu wakwibaza uti icyo gikorwa cyaba cyabaye gikozwe n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bagatera grenade muri salon de coiffure, ntabwo bibaho. Utavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda aramutse agambiriye kugira nawe ubutegetsi buriho bw'u Rwanda, aza aho yatera grenade, ntabwo yayitera muri salon de coiffure, nta nubwo yayitera mu isoko. Aho yayitera haba hazwi, kuko ntabwo abahanganye n'abaturage, abahanganye n'ubutegetsi bubi, abategetsi birumvikana. Ntabwo rero byumvikana ko umuntu ashobora kuba yabaciriritse cyane ku buryo yajya kugira nabi, akajya kugira nabi abantu b'abaturage bo muri salon de coiffure, bo mu rwego ruciriritse kuri. Ntabwo ari ukubasuzugura, abanyarwanda mu mbabare. Ariko iyo hari ikibazo nk'iki cy'umutekano muke, abantu bose baba bafite aho bagamisha cyangwa se n'intego bagira. Ibyo rero birerekana ko uru Rwanda uburyo ki ruyobowemo biraruganisha ahantu habi cyane, ku buryo bizagira ingaruka ku banyarwanda, buri muntu wese, kuva ku muhinzi kugera kuri uriya muyobozi w'igihugu witwa ko agira nabi abantu, kandi nawe ntiyiretse. Ibi bintu biba bikozwe gutya biroroshye cyane ko polisi yahise ibyayihakana. Hari impamvu ebyiri navuga. Impamvu yavuze ko atari igikorwa cy'iterabwoba, igikorwa cy'iterabwoba icya mbere kirimo ni uko ntibashobora kuvuga ko ari igikorwa cy'iterabwoba bazi neza ko ambasade y'Amerika iri hariya mu Rwanda. Iyo wowe n'umuambasaderi uvuga ikinyarwanda kandi wumva ikinyarwanda, ntibashobora kubera igikorwa cy'iterabwoba. N'inama ya Cogama yari yarateguwe, Interpol ndetse n'izindi nzego z'umutekano zimaze iminsi zitegura igikorwa cy'umutekano wazacungirwa muri kiriya gihugu mu gihe kitari munsi y'umwaka. Bamwe bakaba bakihari bataranagenda, tuvuga ngo ambasade y'Ubwongereza, abantu bose barebwa n'ikibazo cya Commonwealth bose. U Rwanda rwari muri situation hadashobora kuba hakorwamo igikorwa cy'iterabwoba icyo ari cyo cyose, bakurikije inzego z'umutekano zikiriho, kubera iriya nama yaragiye kukibera. Iyo habaye udukorwa nk'utu rero, ni leta, biriya babyita kwirasa mu kirenge. Buriya rero abanyarwanda bakwiye gushira amatsiko cyangwa se n'amakenga, bakamenya ko ikibazo dufite ni leta. Leta niyo mwanzi w'abaturage. Dufite leta idakunda abaturage, dufite leta itangaho abaturage h'igitambo kubera inyungu zabo bashaka kugeraho, kubera abategetsi bashaka kugera ku nyungu zabo bwite. Nkaba narangiza mvuga ngo abanyarwanda dukwiye kumenya impamvu turi mu ngaruka zimeze gutya. Ingaruka ya mbere turimo turayiterwa n'uko ubuyobozi bubi dufite uruhare, nubwo njye nawe Jean Paul ndetse na Ashire n'abagenzi bacu barimo badukurikira, benshi muri twe batarimo muri ubwo bufatanyacyaha, ariko umubare munini w'abanyarwanda wagize uruhare mu kugira ngo tube turi muri ibi bibazo. Kubera iki? Hashize iminsi ibiri Imana impishuriye cyangwa se kwerekwa abumva ururimi mvuga mu buryo bw'iyobokamana, imbwira kuzabwira abanyarwanda uruhare rwa buri muntu wese mu byago dufite. N'ibinshobokera mu kiganiro gitaha cy'iyobokamana tuzajya kuri radiyo hano, tuzabigarukaho mbivugeho uko bimeze. Ariko iyo mbivuze gutya nagira ngo nkomozeho gato, iyi tegeko nshinga cyangwa se igihe ryahindurwaga mu 2015 hagakurwamo ingingo y'101 bagahindura kugira ngo Kagame Paul yongere yiyamamaze kugira ngo mwongeze manda. Abantu bose
bagize uruhare mu gushaka cyangwa se no kwikorera bya biseke twavugaga, n'ababisaba igihe Kagame mu ruhame bazi ko basaba ikintu cyiza, bakamusingiza bakamwita amazina ko ari impanga ya Yesu, bakavuga ko nta wundi mucunguzi w'u Rwanda, aragahora ku ngoma, aragahora ayobora u Rwanda. Ndagira ngo mbabwire ko abantu bose harimo na Kizito Mihigo w'ejo bundi, n'aya maraso y'aba baguye muri Salon de Coiffure, n'abandi bazapfa ejo bazize ubutegetsi, ubwo ushobora gusubira inyuma ukagenda kuri Rwigara na Paul, ukagenda ukajya kuri ziriya mpunzi zo muri Kiziba n'abandi. Ibi byose, aya maraso yose azabazwa umuntu wese wabigizemo uruhare. Ushobora kuvuga uti njye nagizemo uruhare rungana iki, warabyifuje wenda mu mutima, abandi barabikoze bashyira mu bikorwa, barabisaba, baranabyishimira. Nagira mbwira abanyarwanda ko mwishimiye urupfu rwa bagenzi banyu kandi namwe mutiretse. Iyi ngoma izamara abanyarwanda, harimo n'abayisingije benshi, abantu bayikeje izabamara, n'abatayikorera n'abayirwanya izabamara, abantu bazarokoka n'abo Imana izasigaza gusa. Ariko ubundi nagira mbabwire ngo twararyikondeye, ni ikibazo kiremereye, kandi noneho n'akataraza kazaza. Abanyarwanda bakwiye gukenyera, buri muntu wese akamenya ubwenge, akamenya kubaho, akamenya no kwishakira umutekano. Ikindi, abarwanya ubutegetsi cyangwa abashaka impinduramatwara nabo bakagira uruhare mu guhinduka, kugira ngo batazabaho batiza umurindi ibyago birimo bibwirira u Rwanda. Murakoze cyane. Pasiteri, reka nze yenda mpere no kuri ako ngako tujya ku zindi ngingo. Ntabwo abantu batekereza ko yenda hari uwanezeza leta ya FPR, bakibaza ko hari yenda icyo bayikorera cyiza cyatuma itashobora kubakorera nk'ibyo yakoreye abandi bose. Bagera ku bantu nka ba Jacques Nziza, bahera abantu bayibereye abagaragu beza cyane, bakayiramya nta reservation. Ubwo ntabwo yenda ibyo ngibyo ni ukuvuga umwe gusa, ariko ni benshi cyane basangiye umubabaro, basangira ibibi byo mu rugendo bagize mbere y'uko bagera mu butegetsi. Reka nayo kubitindaho, icyo gusa nuko wari ubivuze uti izaca uwayigiriye neza, uwayigiriye nabi, uyikunda utayikunda. Ibyo rero niba hari utekereza ko wenda hari uwayikunda akayinezeza, wowe yaba yibeshya cyane. Ngiye kujya kuri lisite y'abantu bo muri FPR, nahera ku bitwa ba Patrick Mazimpaka, najya kuri ba Bihozagara, najya kuri ba Pasiteri Bizimungu, najya kuri ba Kanyarengwe, nkava mu basivile ndetse sabo gusa, nakubwira benshi cyane abagize amahirwe yo kwivaho bakajya kwikora mu nzego zisanzwe, ukajya mu basirikare uhereye kuri Basamukaka, ukajya kuri ba Kayumba, Kayonga, Karegeya, ukajya kuri ba Karenzi Karake, aba Jacques Nziza navugaga, uretse yenda ko bamwe muri bo bemeye kuzajya buba recycled, bakajya babakura aho bicaye ubu ngubu birirwa basoma ikinyamakuru ngo bumve ko hari gahunda bafitiwe. Reka ibi ni topic yindi itandukanye. Ashire, ndagira ngo niba ufite nk'umunota umwe ashaka kongera ku cyo twatuvuze mbere yuko tujya ku yindi topic, kuko iyi ngingo yo tuzayigarukaho y'izi grenade ni vuba cyane, nibwo bikiba. Amakuru turimo tuyabatohoreza. Icyo gusa tubashaka kubwira abanyarwanda muri kiganiro nuko ntabwo iriya version ya polisi yavuze na RIB ari y'ukuri, ariyo iri conclusive, cyangwa se ko ariyo igomba kubaha umucyo kuri kiriya kibazo, kuko haracyari kare, ahubwo tugomba no kumenya ibyihishe inyuma rya ziriya statement cyangwa se ibyo bashatse kubwira abanyarwanda ubwabo. Niba hari akantu bashaka kongeraho ariko bitari ibyo, twajya ku yindi ngorane ihari y'imvugo y'amaze abantu. Okay, Ashire. Yes, murakoze. Icyo nashaka kongeraho ni uko ibi byose ukuntu bikomeza kugenda biba ku banyarwanda,
birababaje ariko bikomeza kugenda biba wa muco dushaka kurwanya, umuco wo kumva ko ibibazo bigomba gukemurwa ari uko habaye impfu z'abantu. Ibi bintu birakomeje kandi bigenda biba karande ku buryo bisaba ko twese duhaguruka tukabirwanyiriza hamwe mu rwego rwa kimuntu, kuko abantu baguye muri ibyo bintu cyangwa se banakomerekeyemo ni abantu mbere y'uko baba abantu bafite ngo umwuga runaka ni abantu. Uwo muco rero ndumva ari umuco tugomba gutangira kwimakaza kandi tugashyiramo n'ingufu kugira ngo uburenganzira bwa kiremwamuntu bwongere bugarurirwe agaciro muri kiriya gihugu. Murakoze. Murakoze cyane Ashire. Ndizera ko iyi ngingo nk'uko twabisezeranye ni nshyashya cyane, ndetse ushobora no kutazategereza igihe kinini cyane kugira ngo tuze kubabwira ibindi dushobora kuba twamenye, kuko twifuje kumenya tubivuye imuzi iby'iyi nkuru ndetse n'impamvu leta yahise ikora conclusion ako kanya. Akenshi iyo babikora baba bifitemo uruhare. Reka turebe bindi ngorane zabaye hariya mu Rwanda zishingiye cyakora noneho kuri inaha ibyo bita ngo ni mother nature, cyangwa se ibintu bitatewe yenda na Kagame na FPR byazanywe n'imvura, akaba yangije byinshi ku munsi umwe, yewe yishe benshi barenze abo Kagame yica ku mugaragaro, ariko ku mugaragaro ku munsi abantu mu gitondo bavugaga 65, ariko aya masaha bageze kuri bavugaga 100, hafi 100, ariko noneho n'ibintu byinshi byangiritse, harimo no gufunga imihanda imwe mu mujyi wa Kigali mu za Kimisagara, ariko za Nyabihu na Gakenke bavuga ko abantu bashize. Ashire reka bariwe no mundi mperaho. Iyi leta ifite ministere yitwa ko ari yibiza. Uyu munsi nagerageje gushaka statement yakozwe na guverinoma ahantu hapfuye abantu bagera kuri bangana kuriya, njya kuza muri kiganiro iyo statement nabaga ntarayibona. Reka tunavuge ko yenda bafite Twitter bakoze cyangwa se n'ibindi leta yagize kibivugaho. Ntabwo twigeze tubona umuntu ushinzwe iriya polisi y'ibiza akora yenda ikiganiro mbwirwaruhamwe ku bijyanye n'iriya sanganya nk'uko abarundi bakunze kubivuga. Noneho n'ikindi, bari premier ministre yari bariya bose bagira kuri Twitter bakandika bo birukanya bagize bate abashyizweho. Noneho iriya ministere ntinavuga uburyo bw'ubutabazi. Yewe twiboneye bamwe mu bari kuri ibyo bice byazanya bivuga bati ubutegetsi nabwo bwadutereranye, aho babaza ntibafite ibisubizo by'ibibazo bafite. None nkibaza hari na yewe nasubira inyuma gatoya n'iriya covid, nagiye nshaka ministre w'ibiza ahagaragara narashobewe. Ubundi tenda sinajya kugereranya inka n'imbwa cyangwa ni nyamaswa nyine iciriritse n'ihenze, ariko muri Amerika ndeba ko buri gihe haba hariho abantu bariya bitwa ba CDC, bamwe Kagame nawe yahaye amafaranga muri Afurika no muri za Ethiopia, baba hari igihe cyose basobanura ibibazo bijyanye n'iyi ndwara cyangwa se na progress cyangwa se aho bagejeje bayikontaininga, bayikumira cyangwa se bayivura. Birumvikana ku Rwanda ko bashaka kubishyira hagati y'inzego z'umutekano. Ababwiye ko n'umuministre wungirije w'ubuzima ni umukolonel, niba ari Mpunga niba ari nde, urumva baba bafite ibindi badashaka kutwereka, uko ibintu byose bashaka kubikora ku giti cyabo kugira ngo bajye baduha amakuru bishakiye adafite izindi analize zitandukanye uretse nyine guhabwa no kubwirwa iby'akaryo kandi tumira bunguri. None hagati aho haje ikiza nk'iki ngiki cy'imvura kidashingiye yenda ku ntambara zitewe n'abandi bantu n'abagizi ba nabi. Leta statement cyangwa se abaturage ngo ibabwira ati dore aho abajahajwe n'ibintu hano mushobora kwerekera, bakavuga bati nuretse no kuba twahombye ibyacu, ariko nibatubwire niba hari umugambi wundi bafite.
bafite gahunda ki kuri ibi bintu. Ashire rero ntabwo nkubwira ngo umugambi yenda ngo ibisubizo turabifite bijyanye n'ikiriya gikorwa, ariko iyi ni imwe mu mpamvu igaragaza ubutegetsi. Yenda reka ne kuba ari jyewe bikoraho komante, reka nguhe ijambo. Nyuma y'ikure imyitwarire nk'iyi ngiyi hari byinshi jyewe nibajije birimo nka role cyangwa se uruhare rw'iriya minisiteri y'ibiza. Ariko si ibyo gusa, Ashire yenda nawe ufite ukundi wabibonye, reka nkureke nawe ugira icyo ubivugaho. urakoze cyane Jean Paul. Iki kibazo rero cy'ibiza, ngira ngo mu bihugu byinshi hakunze kubaho ibiza bijyanye n'imihindagurikire y'ikirere. Ngira ngo hano muri za Canada aho dutuye cyangwa muri Amerika hari ukuntu haza imiyaga, ibyo bita za uragan, cyangwa se hakazana n'imvura nyinshi itera ibyo nakwita za inondation, amazi akaba menshi. Ibyo ntabwo twaveba ngo ubutegetsi ngo haje ibiza. Icyo twareba ni ko tuzi imihindagurikire y'ikirere, ko tuzi uburyo abaturage bacu babayeho, ko tuzi ko dufite ngo ubuyobozi bukora neza kandi ngo buzi gutegura uburyo abantu bagomba kubaka n'aho bagomba kubaka. Izo planning zose zimaze iki niba zidashyira abantu zidaha abantu uburyo bwo kubaka bwatuma n'ibyo biza iyo bije bitabageraho? Kuko mu by'ukuri ibintu byinshi byabaye ni imvura, ariko ibyakunze kubaho harimo na glissement de terrain, kuriya ubutaka bugera gutyo bugahirima. Ubusanzwe kandi iyo ibihugu bigendera kuri demokarasi nyayo, bitiyitirira demokarasi, ibihugu bigendera kuri demokarasi, n'iyo umuntu umwe apfuye abantu barahagarara bakavuga bati uyu muntu yari afite agaciro, reka tumwunamire. Abantu 100 nibo batubwiye, ntabwo tuzi niba ari 100 koko, ushobora gusanga banarenze. Nibura hagombye kuba itangazo cyangwa se igikorwa cyo kunamira abo bantu, kuko bararenganye mu by'ukuri, ntabwo bagombye kuba bapfuye. Ibyo nta byabaye, ahubwo ugasanga mu zindi ngero cyangwa se mu zindi case umukuru w'igihugu Paul Kagame agira icyo akavuga ati, akavuga yenda kurira ati René Rutagungira ati yararenganye rwose mu mugarure. René Rutagungira akavugirwa ijambo, ari umuntu umwe wagiye mu bihugu by'abaturanyi kwica umutekano waho, akavugirwa. Ariko aba baturage bo bazize ibiza, bazize kuba leta itarashyizeho ingamba za prevention zo gukumira ibyago nk'ibyo ngibyo, ugasanga bo nta muntu n'umwe wavugiye, yaba abadepite, yaba minisitiri ngo ushinzwe ngo ibintu by'ibiza, yaba umukuru w'igihugu, nta n'umwe uha agaciro abo banyarwanda. Nibyo rero bigenda bigaragaza uburyo dufite igihugu kiyobowe mu buryo hatubahwa inzego z'ibanze cyangwa se institution. Igihugu kitagira institution zigenga, nizo ngaruka zibaho, kuko urwo rwego rushinzwe gukumira ibintu by'ibiza, iyo ruba rwigenga rwari kuba rwarabonye iyo budget, rwari kuba rwarashyizeho abantu bajya kwiga uburyo bagomba gukumira ibyo bintu, ndetse bakigira no ku bihugu by'amahanga byabarushije kwitwara neza mu byago nk'ibyo ngibyo, bakaba barashyizeho ingamba zo kugira ngo batabare abaturage. Ahubwo ugasanga habaye iyo batabavugiye bajya no kubasenyera, bakabasenyera amazu yabo ngo ibiza ngo bitaza kubatwara. Donc ibintu serivisi zose zikorwa muri kiriya gihugu usanga ari serivisi zo kurenganya abaturage buri gihe. Nkanibaza imyaka 26 Perezida Kagame amaze ku butegetsi, n'abanyarwanda babyumve neza. Ugiye gukora bilan, mbese ugafata ibyagezweho muri rusange, ukanagereranya n'ukuntu u Rwanda rufite kampanye yo kwitaka mu bihugu by'amahanga, umutekano, twateye imbere, umujyi wa mbere usukuye muri Afurika. Ibyo bintu byose ukuntu bagenda babitondekanya bavuga ko u Rwanda rwateye imbere, ko ari igihugu gikomeye cyane, rukaba rudafite politike yo kugira ngo rukumire ibyo biza bitabara abo baturage barwo, kuko abaturage n'abana b'u Rwanda, na Perezida Kagame ntiyagombye kuba ariho mu gihe abaturage badahari. Impamvu ari perezida nuko ari perezida uyoboye abaturage, nubwo wenda yishyizeho ku ngufu, ariko ugasanga agaciro k'abo baturage ntabwo bakubashye. Ugasanga inzego zagombye kuba zigenga kugira ngo
zitabara abo baturage kugira ngo zizamure imibereho myiza yabo, ugasanga nta bikorwa, ahubwo ya mafaranga akajya hehe? Akajya mu bigo bya gisirikare, ngaho gutera muri za Kongo, ngaho kwigamba ngo bafasha abarwanya leta y'u Rwanda, ngaho guhiga abantu bavuga ukuri ku Rwanda, bavuga uko babona ibibazo by'u Rwanda bakabahiga. Ngabo urubyiruko ubu ngubu wenda rwakataje mu mbuga nkoranyambaga, basigaye bavuga ibintu by'ukuri, bavuga ko badashobora kongera kugendera kuri politiki zibacamo ibice, ugasanga batanze amafaranga yo kugira ngo bajye kubatera ubwoba no kubahigahiga. Ibyo bintu byose bigenda bigaragaza uburyo kiriya gihugu cyapfuye, uburyo kiriya gihugu gifite ubutegetsi budafite leadership na gatoya. Icyanyuma narangirizaho ni uko ibintu by'ibiza nk'ibi ngibi ni ibintu bijyanye na erosion cyangwa se na glissement de terrain. Ahantu hose birazwi ko gutera ibiti ari ibintu bishobora gukumira ibyo biza. Niba nibuka neza, ubwo wenda ababizi baza kunyibutsa, ariko niba nibuka neza mu 2010 cyangwa se mbere yaho gatoya, u Rwanda rwigambye ku isi yose ko ngo rutera ibiti niba ari miliyoni, ntabwo nibuka neza umubare bavugaga, hashize imyaka igera kuri 15 bavuga ibyo bintu. Ibyo biti biri he? Barabitemye, byagiye he? Ni byerekana rero ko iyi leta mu by'ukuri ari leta ikora makiyaje, ikimakiye ikagenda isa nk'igaragara neza, ariko mu by'ukuri imbere ibintu byose byarapfuye. Igihe inzego zitazigenga, ntabwo tuzigera dutera imbere, ntabwo tuzigera tugira inzego ziteza imbere imibereho myiza y'abaturage. Ndumva ari ibyo ngibyo navugaho. Murakoze. Turakoze cyane. Shire, uvuze lipsticks cyangwa lipstick nk'uko babyita, cyangwa lipsticks, lipstick, umugani bavuze ngo, rumva muri kampanye ya Obama niwe wavuga ngo, bivuze mu kinyarwanda ngo nubwo watera igishahuro iyo makiyaje ku ngurube, ntabwo biyibuza kuba ingurube. Ibyo byose bagenda bavuga bakoze by'imitako bigaragarira nyine amaso, cyangwa se bashushanya abantu, biranga nyine bikaba ingurube. Ntabwo rero washyira igishahuro ku ngurube ngo uvuge ngo noneho wayihinduye yabaye nyiramabengeza, izaguma ari ingurube. Niko rero na FPR na leta yayo izakomeza ibyo bazakora byose, kuko biragaragara ko confusion cyangwa se ibyo bafite muri gahunda, ntabwo ibyo gukemura ibibazo ari kimwe muri byo. Ndahita nkomeza kugira ngo igihe cyacu tugikoreshe neza, ariko ndibuze ko guha umwanya Pasiteri nawe nushaka kugira icyo bivugaho ubifatanye n'iyi ngingo yindi. Turimo turavuga iyi myitwarire ya leta itita ku baturage, cyangwa se igaragaza ko idashaka yewe no kwerekana ubushake mu kintu cyo gufasha cyangwa se gufata ingamba zafasha abaturage no gukumira ibintu bimwe na bimwe nk'ibi. Ikanakwereka ariko ukabona agasuzuguro hamwe na hamwe, idashaka kwerekana ko hari n'ubwo bushake. Rimwe na rimwe wavuga uti ndabikora, simbikora, ariko nderekana ko mfite ubushake bwo kubikora, ariko noneho no kuterekana ubushake nabyo bikaba agasuzuguro karenze. Mu magambo magufi, ndashaka gukora komantere kuri kiriya kibazo cy'Abatanzania, cyangwa se mu mbabarire gatoya, yenda tubanze mu mureke twumve ibintu byabaye ku Batanzania. Ntabwo ari ndende cyane iyo donc ni situation muri Tanzania, aho abantu abashoferi b'amakamyo barimo bahura n'ikibazo bagiye muri Tanzania, kubera leta y'u Rwanda yenda mbahe background, yavuze ko abashoferi bavuye muri Tanzania baza bagera Rusumo, barangiza imodoka zabo amakamyo bakazisiga aho ngaho, umushoferi w'umunyarwanda akazitwara akazibagarurira. Uyu mushoferi w'umutanzania aravuga ko ikibazo si n'icyo gusa, ahubwo nuko n'imodoka bazigarura barazigonze, barazangije. Noneho ingaruka zayo turazigaruka mu kanya. Tumefunga boda isiende kule. Tumesema kwamba gari ya Rwanda iliyopakia mzigo, chakula kinachoenda Rwanda, ikae hapa ili Wanyarwanda wakose chakula, na sisi serikali kuangalie. Tukikaa hivi baadhi ya magari yanavuka, sisi wengine tumekaa mita siku ya 5 leo. Iko hapa.
Fanye kazi yake, na kama nilivyowaambia mamlaka zote zinazotoa taarifa na zinafanya kazi. Kwa hiyo tutafanyia kazi kuhakikisha kwamba kwa haraka iwezekanavyo tatizo hili linatatuliwa. Kuri iyi audio ku bantu batavuga ururimi rw'igiswahili, uyu mugabo aravuga ko tudashaka tugiye gutangira gukumira imodoka zivuye mu Rwanda ntizizajye zizaha, ndetse tunabuze n'imodoka zacu kugemura mu Rwanda, abanyarwanda babura ibyo kurya. Iyi ingaruka zabyo yenda turazigarukaho mu kanya, ariko reka twumve n'uyu. abanyamuryango hano murabibona rero, hano benako Batanzania barigaragambije nta modoka y'Rwanda bashaka hano, ntayo bashaka kabisa, ntayo bashaka rwose, batwirukanye ngo twakogesha benako ikibazo kiravuga barigaragambije. Iyo ni imwe mu banyarwanda bari bamaze kwambuka ariko babujijwe gukomeza. Sema hivi tunavyofanya hivi leo mwafaka, lazima tumemwita mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya hapa wanakuja, na polisi wote wanakuja. Naona bwana, tujadili kwamba kwa nini gari zinaenda kukabidhi watu wengine wanapeleka, zingine zinagongwa, zingine zinaharibika. Tunaona kwa nini Mnyarwanda gari kirudi kule polisi dawa, ndio solution kubwa. Kwa hiyo mwafaka utapatikana tu hapa. Bora ilifanywa hivi, mwafaka utapatikana muda si mrefu. Twari turi kwa benako nko mu birometero 12 kugira ugere ku mupaka. Uvuga ngo imodoka zajyaga Dar es Salaam zise zikatira aho ngaho, bazifungiye aho ngaho, bahise bafata ikamyo bayitamika mu muhanda yabo ku buryo nta muntu wemerewe kuharenga. Twese bahise badushubikana n'amabuye n'inkoni, buri wese yinjira mu modoka yiruka. Ni ukuvuga ngo turi umurongo umwe dutaha, baba bagendaga baba batahaga, twese twahise dufata umurongo umwe turi gutaha. Assalamu alaikum grupu. Naongea Maxebu, niko Benako. Labda niwape tu taarifa kwa kifupi hali ilivyo Benako. Hapa pana hoja za madereva juu ya wao kuzuiliwa upande wa Rwanda, madereva wa Tanzania, na wameenda kituo ya polisi kutoa ripoti kwamba wanakusudia kuzuia gari zote za Rwanda zinazoingia Tanzania zisije, na zinazotoka Rwanda za Tanzania nazo zisitembee, kwa maana wanafunga njia kabisa hapa. Sasa mkuu wa kituo amesema atatoa ripoti kwenye maeneo yanayohusika ili waweze kupata mwafaka kulishughulikia hilo swala hapo Rusumo boda. Ndio hali ilivyo hapa. Wakati huu tunasubiri mpaka saa 10 ili tupate mrejesho kutoka kwa mkuu wa kituo hapa Benako. Tayari madereva washachukua hatua. Gari zote zinazotoka Rwanda, gari za Rwanda zinazotoka Rwanda kuja Tanzania, zinapofika Benako wanazigeuza kuzirudi Rwanda. Gari tupu na zenye mzigo zote wanazigeuza zirudi Rwanda. Kwa hiyo taarifa ni kwamba gari za plate number ya Rwanda zinazotoka Rwanda kuja Tanzania zenye mzigo na ambazo hazina mzigo, tayari madereva wanazigeuza hapa kuzirudisha Rwanda. Na zile zinazotoka Rwanda zenye mzigo ama ziko tupu za Tanzania, zote hawaziruhusu ziendelee, wanazipaki pembeni. Hali ndio ilivyo hapa. Upande wa pili, kwa gari zinazotoka Tanzania kuja Rwanda, zikifika Benako, gari zote za Tanzania wanaziingiza parking, gari zote za Rwanda zinaingizwa parking, hawaziachi kupita Benako, wako barabarani pale. Kwa hiyo parking ya serikali ndio walipo pale, wanaziingiza kwenye parking, kwa maana kwamba tayari parking imeshajaa, zinazofuata zitakuwa zinapaki barabarani. Sijajua zitafika wapi, ni 00 au kule kwenye geti la kwanza la Council Sielewi. Lakini ni gari zote zenye mzigo zinazokuja Rwanda za Tanzania wanaziweka parking, za Rwanda wanaziweka parking, zitakazosalia wataendelea kuzipanga barabarani. Hoja yao ikifika jioni, baada ya kupata mrejesho wa mkuu wa kituo, wataacha njia ya gari ndogo tu kwa ajili ya kufirisha wagonjwa na safari ya kawaida, lakini sio mzigo.
mpaka apate mwafaka wa kinachoendelea upande wa Rwanda, vile wanavyofanyiwa Watanzania na kutamkiwa kwamba wana corona wa Tanzania na gari zao, na wanapinga swala la kupokezana madereva, kwamba dereva akifika pale boda wanamuingiza karantini, gari anakabidhiwa dereva mwingine wa upande wa Rwanda. Hiyo wameikataa. Wanahoji kwamba kama ni shida ya corona wangewekewa vipimo, then wafanyiwe escorting mpaka kufikisha mzigo unakokwenda, kwa sababu wana dhamana ya mzigo na dhamana ya gari. Wakisha shusha wapewe tena escort kurudisha boda ili waendelee kurudi Tanzania, kwamba wao nao wafanye kazi. Ndio hoja yao walionayo. Hiyo ni taarifa, nitawapeni mrejesho mwingine baadaye. Mu magambo make baravuga nyine uburyo abashoferi b'imodoka y'Abatanzania badashaka iyo gahunda ya leta yo kugeza imodoka kuri Rusumo ugahita uyiha umushoferi w'umunyarwanda, kuko ngo badashaka bakomeza kujya imbere mu gihugu kuko batekereza ko bishobora kuba bafite corona. Bakavuga bati niba ari icyo kibazo bafite cya corona bakabaye banaduherekeza bakatugeza iyo tujya, ariko ntibakora ibyo bintu by'ihererekanya imodoka, kuko n'ingorane zindi zizamo z'ubujura, imodoka zangizwa, barabyanga, bavuga ko ntibabishaka. Aho tuvugira aha ngaha amakuru mfite nuko Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda Soraya bavuga ko hari amasezerano na bagenzi babo barimo kugirana, ariko icyo cyo cyatumye dushaka kuvuga kuri ibi bintu. Ushobora gukora analyse ukavuga uti ese kuki bo nk'Abanyarwanda bumva ko badashobora kugera hariya muri Tanzania, kuki bumva iki kintu cyo kwiyemera cyo kwishyira hejuru, imodoka zabo bakambuka i Rusumo, bagera Rusumo kumva ko bagomba gukomeza bakajya Dar es Salaam cyangwa Kigoma cyangwa se Arusha, aho bagiye hose. Kuki bumva ko bo babyemerewe bashobora gukomeza bakajya iyo bagera, ariko Abatanzania baza bati mwebwe ntimwagenda. Ibyo bipimo umugani babibapimye bakabakarantininga cyangwa se bakabashyira muri karantine, ariko bagakomeza bakajya iyo bagera, ntibave mu modoka yenda ngo bajye mu maresitora bakabaherekeza, nk'uko abo bakafata yenda nk'amodoka nyinshi bakavuga ati turabaherekeza ntimuhagarara uretse rest area, ariko mujyane iyo mizigo. Leta rero yashyizwe mu maboko y'abasirikari, nta nubwo ari n'abasirikari gusa, ahubwo n'abo bantu b'inzego z'umutekano, bakayivana administration nkire bakayivana muri Ministeri ya Transport bakayishyira muri bariya bantu nyine ari amabandi atazi iyo biva niyo bigera, batazi ko n'abejo nejo bundi batazaba bagihembwa. Izo modoka nizidakomeza kwijuretse ko bazi ko yenda Kagame azi kwasama nka cya kinyoni cy'igishwi bagatereka mu kanwa, ariko ubundi niba ari nk'igihugu cyari gitunzwe n'imisoro, biriya nibyo byakabaye bishyira bariya abapolisi n'abo basirikare nyine muri situation aho bavuga batari ko bya bintu turimo gukora n'ibiki, bagatangira kubaza ibibazo nabo, ariko nyine ibyo ntibabitekereza. Amagambo mvuze yo kuvuga kwasama ni bavuga ko ni cya kinyoni harya ngo cy'intuza cy'igishwi kigenda nyine kikicira kikaya ku gashami k'agatenge kikasama, cyangwa n'inyoni zose bakaza bagatereka mu kanwa. Ariko ubundi ntabwo ushobora kuvuga ngo imipaka urayifunguye iragenda, ariko urangije ushyizeho ngo igihugu cy'u Rwanda ngo cyetse umushoferi w'u Rwanda. Ese bo mu Rwanda nta corona zibayo? Ugiranye ibibazo na leta y'u Burundi, ugiranye ibibazo na leta ya Uganda, none wongereho Tanzania, umupaka wonyine umwe wa East Africa wari usigaye ugemura ikintu cyitwa ari amazutu, ari essence, ari iki bivuye mu mahanga. Niyo cyambu cyonyine gisigaye wari ufite. Ubujiji buri hanyuma ya buriya bwaba busabute. Pasteur Jean Claude reka nguhe ijambo, ingingo niyo turi bumareho umwanya yenda wundi mwanya utari munini cyane nk'iminota 10, ubundi izindi turazinyuramo vuba vuba kugira ngo dusoze ibiganiro byacu. Pasteur niba unyumva wafata ijambo. Nakoze cyane bwana Jean Paul.
reka mpere kuri cya kindi ntabwo nkivugaho byinshi ariko ni ijambo rimwe cyangwa abiri cy'inkangu cyangwa se cy'imvura yateje ibibazo noneho abanyarwanda bagasenyerwa n'amazi cyangwa n'imvura bakahasiga ubuzima ari benshi kandi minisiteri ibishinzwe nta kivuga na leta ubwayo nta gikora cy'ubutabazi cyangwa se ngo igire n'icyo itangariza abanyarwanda ku bibazo by'igihugu biriho muri rusange. Leta iriho yagize ikibazo gikomeye cy'uko ari leta y'umwijima. Nibyo byago bya mbere. Leta ikorera mu mwijima ntikunda umucyo, ntikunda ukuri, ntikunda gukorera ahagaragara, ibintu byose ni ibinyoma, ni ugufafika, ni ukugira gute. Ariko reka tuvuge noneho uruhare runini cyane rwa leta y'umwijima ni uko nta rukundo bagira. Imirimo yabo ni iyo kwica, ni iyo kunyaga, ni iyo kurimbura. Ikintu navuga rero ni uko banze kumvira abahanuzi, banga no kumvira abanyapolitiki babagira inama batavuga rumwe nabo. Ndagaruka ku mwari Diane Shima Rwigara, Imana ikomeze kumufasha no kumukomeza kubw'ubutwari afite cyangwa yagaragaje kandi agikomeje. Nk'urubyiruko agafata iya mbere akagira inama leta, akagira inama abasaza bamaze ku butegetsi imyaka 20 n'ingahe yarengaga icyo gihe abivuga. Abagira inama ati mbere yo kubaka ibintu mwubaka abantu. Ariko uyu munsi wa none abantu barimo barashira, hari abicwa n'ibyorezo cyangwa se n'ibiza kamere, hakaba n'abandi barimo kwicwa na leta ubwayo nayo ni ikiza dufite. Kubera ikibanze kumva ahubwo bakavuga ngo ubwo ararwanya ubutegetsi kuko ibintu byose bayibona nabi, bayibona negative. Ariko yabagira inama, si Diane Shima Rwigara wenyine abagira inama. Gilbert mwene data nawe yabagira inama nk'iyo, n'uyu munsi aracyabivuga, aracyabaha n'umurongo ngenderwaho, akebura FPR ntibashobora kubyumva. Opposition nyarwanda iri hano hanze ari P5 n'abandi bose barwanira cyangwa se batavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda, bahora batanga inama y'ukuntu igihugu gishobora kuyoborwa, cyangwa se bakabaha n'umurongo ukuntu FPR ishobora kwikosora. Abavuga butumwa ari twese duvugira kuri aya maradiyo cyangwa se n'abandi hirya no hino bavuga ubutumwa, bagira inama u Rwanda n'abayobozi b'u Rwanda, tukababwira tuti mwunamura icumu, ariko ryarabananiye kugeza aho Imana itangaza ko iryo cumu ryananiye Kagame n'abayobozi n'abo bategekana kuryunamura, iyo izaryunamura. Icyo ni ikibazo gikomeye cyane. Hari ababibona bonde cyangwa bakabyumva kumva ni ibintu byoroshye, hari ikintu gikomeye. Nimba Imana izi ko yaguhaye ubushobozi bwo gukora ikibi n'ikiza cyangwa ikaguhitishamo ikaguha ubwenge, yakubwira iti kuburaho ikibi ukanga ukagikora nkana, Imana ikavuga iti noneho nimba wanze kubihagarika nzabyihagarikira. Sinzi icyo abo bantu baba bameze, icyo baba batekereza, kuko Imana niza kuna muri cumu mu Rwanda, urifite mu ntoki niwe rizahitana bwa mbere. Igihugu cy'u Rwanda kizaba amahoro, ariko aba bantu bose bagitobanze bacyangije bamenye amaraso bose batakiriho, n'abazaba bakiriho bazaba bapfuye bahagaze. Ikindi, abanyagitugu bose iyo bagiye kuvaho, iyo bigeze ahantu bigomba kuba byagombye kurangira, ni nk'aha bageze bagira imiyoborere nk'iyi ngiyi, barahuzagurika nk'uko navugaga. Ariko nanone ubwo nagarutse noneho ndi ku kibazo kijyanye ndakiganira nimwe n'icy'umupaka wa Tanzania, bagira ikibazo cy'ihuzagurika gikomeye ku buryo bikanga ikintu cyose ari igikomye n'igicucucucu cyabo, barakikanga bavuga ko cyabagirira nabi, bigatuma bakora amakosa noneho arengeje ayo bari basanzwe bakora. Noneho bya bindi byabaviragamo ishema ryo gukangata biyemera,
haba mu karere no muri afurika n'isi yose, bikabaviramo igisuzuguriro n'igisebo gikomeye cyane. Iri ni itangiriro ryo guseba kwa Kagame, ariko kaga kagwiriye u Rwanda. Azaba iciro ry'imigani n'ingoma ye, kuko Bibiliya iravuga ngo mu ibyo ndabikora nka kwihorera ukibwira ko mpanywe nawe, ngo ariko igihe kizagera byose bigarure bishyire mu maso ye. Njye nkunda kubwira abanyarwanda cyane cyane abatavuga rumwe na leta, niyo mwabyihorera ntimushake gukiza abanyarwanda, kuko benshi mbona biyobagiza bakora ibijyanye n'amarangamutima yabo n'inda n'inyungu n'ibindi byose babara, no kwikunda gukabije gutuma abanyarwanda bashira bagashira uruhongohongo nka bwa bushwirire. Niyo abanyarwanda barwanya cyangwa se batavuga rumwe na leta bahagarara twese hano hanze tukavuga ngo ibya politike itavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda turabihagarika, nta kizabuza iyi ngoma ya FPR kuvaho, kandi izavaho nabi. Uko izavaho ntimubimbaze, n'Imana ibizi. Izakoresha abantu birumvikana, aho bazava niyo ibizi, ariko barahari. Kuko n'ingabo za Gideyoni, abize Bibiliya cyangwa se bakomeza gusoma amateka ya Bibiliya, batubwira neza ko igihe bajyaga kurwana n'ingabo z'Abamidiyani, Gideyoni yari afite ingabo nyinshi cyane agiye kurwanisha, ariko Imana irazigabanya isigaza 300 kugira ngo batazirata imbaraga zabo ko arizo zakije igihugu. Nagira ngo ubwire, uru Rwanda rwacu dufite hano imbere, umuntu hashaka cyangwa se umuntu uhifuza, uru twifuza, twese twifuza neza, ariko kugira ngo tuzarubone ntabwo bizakoreshwa n'ingabo nyinshi cyane n'ubwinshi bw'abatavuga rumwe na leta cyane n'ubwinshi bw'abayirwanya leta ya Kagame. Ibyaha by'ingoma ya Kagame ubwayo bizayirangiza, kandi izavaho ikoze abantu menshi cyane. Tuzabihomberamo nk'abanyarwanda ko tuzapfusha abavandimwe n'inshuti, ariko igihugu cyo ntabwo iyi ngoma ya FPR izakomeza gutya, ntibikunda. Izakoresha uko abemeye. Abanyarwanda rero ni ahacu ho kumenya ngo ninde wafashwa n'Imana kujya gucungura igihugu. Icyo nzi cyo ibi niko bizagenda. Tanzania ni igihugu cyonyine cyari gisigaye nk'uko Jean Paul bivuze, cyaduha navuga ngo umupaka ni muzima cyangwa se n'umupaka wonyine wari ufunguye, kuko nicyo gihugu cyari gisigaye byibuza abanyarwanda bashobora kuba bagira icyo babona kibaciyeho, kuvuga ngo ibicuruzwa byose birimo guca muri Tanzania kugira ngo bigere mu Rwanda. Kubera iki? Imipaka u Rwanda rwarayifunze, rufunga umupaka warwo uyihuza n'Ubuganda, rufunga umupaka wabo uhuza n'u Burundi. Kongo ho bahakora ko bashaka, barafunga bakanafungura uko bashaka, bashatse bitewe n'inyungu bashakayo hariya. Ariko nuko bazi ko nabo bategereye Kinshasa, begereye Kinshasa nabo rero ntabwo ariko biba bimeze. Ariko ikibazo gikomeye noneho ni uko noneho umuntu asigarana ahantu hamwe ho kugira ngo abone ibimutungira abaturage, akaba ariho ajya kwanduranya. Kiriya kintu cyo guhinduranya abashoferi ku mupaka ni ikintu gikomeye cyane, ni n'ikosa rikomeye. Abanyarwanda dukwiye kumenya ko hari inenge, ko nabyita, ihari dufite. Nibyo abanyarwanda bimaze kugaragara ko mu mahanga yose abanyarwanda aho bajya n'abakozi, kandi barakora bakunguka bagatera n'imbere bakiteza imbere, n'ibihugu bagiyemo babiteza imbere. Ariko hari ikindi kintu cy'inenge ikomeye cyane, abanyarwanda bihutira gukora bagatekereza nyuma. Iri kosa Kagame yakoze ryo guhinduranya abashoferi n'amakamyo ku mupaka ni ibintu yagomba kuba yarakoreye inama na Tanzania, bakabijyamo inama, kuko ni ibintu bigomba gushyira, ni ibintu bireba, utagomba gupfa kuvuga no gukora, kubera ko ni ibintu birimo ingorane nyinshi. Dufite ikibazo, tuyoboye igihugu cy'u Rwanda kitegekwa n'umuntu utarize.
azi kubara amafaranga wenda kuko n'ibisanzwe n'ucuruza ikarito n'ubunyobwa yabibara amafaranga arabarika burya si ngombwa kujya mu ishuri kugira ngo uyabare ariko uko acungwa n'uko ashakwa bigomba ubuhanga n'ubumenyi muri ibyo bintu ugomba kuba ufite ubumenyi muri finance cyangwa se uzi muri business cyangwa se abandi babize n'abandi bize management n'ibindi byinshi bishobora gutuma ugira aho uhurira no kuyobora no n'icungamutungo ntabwo cyari icyemezo gifatwa gihubukiwe kubera ko ariya makamyo afite ubwishingizi ni ubwa nyiri kompanyi kandi n'umushoferi uyitwara uhawe akazi kujya guhinduranya ngo ufate imodoka uyihindure ushyiremo umushoferi wundi ibyo nta handi biba uretse kwa Kagame gutanga amabwiriza acuritse kuriya ugafata ubuzima bw'umwana w'umunyarwanda ukabushyira mu ikamyo adafitiye w'ubwishingizi y'abandi hanyuma ngo najyana ibicuruzwa runaka umuzigo agenda agarura ikamyo uretse n'ibindi b'Abatanzania bavuga bati ziza zagonze ziza zatakaje amavuta ziza bazangije ibyo ni ibivugwa n'abashoferi ariko iyo ugiye mu buryo bw'ubucungamutungo cyangwa gucunga abagiye muri transport na logistique iri ni ikosa rikomeye n'icyaha mpuzamahanga abize amategeko wenda mwazabidufashamo biriya ni ibyaha mpuzamahanga ntushobora gufata uburenganzira bwo gufata ikamyo y'ikindi gihugu ukayishyiramo umuntu wawe w'umunyarwanda nta bwishingizi afite nta mpapuro zerekana ko uwo muntu yemerewe kuyitwara ku buryo agize icyaba n'iyo kamyo igize ikiba ubwishingizi buhagoboka ntabwo ubundi cyari ikintu cyoroshye biriya rero ni ibintu bigaragaza nyine ko abantu baba batajijukiye ibyo barimo ikindi no kuyobora mu gitugu cya gisirikare cy'inyeshyamba noneho bakakizana mu bintu bya gisivire niho byose byivangira u Rwanda rushobora kuba rwafashe kiriya cyemezo ntabwo ari korona virusi gusa birindaga ntusibye ko nta nubwo ari nayo birinda baba baketse umutekano muke ko hari abari bwinjire hari ibyiri bwinjizwe batari bukontorore kandi uribuka vuba aha nibwo Kagame cyangwa se leta ya Kagame yari yarandikiye leta ya Uganda irega Uburundi ko amakamyo y'u Rwanda yahagaritswe ku mupaka w'u Rwanda n'Uburundi adashobora kwambuka abarundi bayangiye none ubu ngubu barimo barateza ubwega noneho ko n'ahari hafunguye barimo kuhafunga ni ukuvuga ngo rero nta muntu ushobora kuba atekereza ayobora igihugu niyo cyaba ari ikibazo cy'umutekano muke yagombye kubyigana ubushishozi mbere yo gufata kiriya cyemezo ikindi kigaragara nta muntu nka Kagame ushobora kwemera ko biriya bintu bibaho kuri uriya mupaka kuko niho honyine hashobora kwinjira ibicuruzwa harimo n'ibye kubera ko ikirere kirafunze yego kargo ziragenda z'indege ariko ni ibintu birimo kumuhenda kuko kompanyi ye ya Rwanda Air irimo irahomba inzira yari yoroshye rero yari y'ubutaka none arimo arayifunga nta muntu rero ushobora kuba ari umuyobozi w'igihugu wari mu gihugu nk'iki cya Kagame kimeze gutya gikennye kuriya abaturage bashonje kuri uriya rwego isanduka ya leta irimo ubusa ngo wemere gufata risike zo gufunga umupaka wa Tanzania aho wari usigaye barabaho bate biriya Magufuli yabivuze ejo bundi mu buryo bwa public avuga ko agiye gufungura imipaka ya Tanzania n'ibihugu baturanye kugira ngo ibyo bihugu baturanye bibone ibyo kurya impuhwe yabagiriye Kagame we yazibonye n'ibindi ariko uretse kwigiza nkana njya nkunda kuvuga ko abantu b'Abanyarwanda bakunda gukora amakosa ari bugasanga nko gutema ishami wicayeho ubu iyi ngoma ya Kagame mubona hari ikintu cyazayirokora kubera ko nayo ntiyikunda ibintu byose barimo gukora ni ibintu bihubukirwaho ikindi kandi ni amakosa yonyine arimo akorwa ikindi ni no kwiyahura ari nabyo mbona ko dufite ikibazo ko dufite leta
ikora iterabwoba kuko ubwayo nayo ntiyikunda ahubwo yashaka kwiyahura n'abanyarwanda. Bivuga iki? Bivuga ko leta ya Kagame nk'uko nawe yabyivugiye mu magambo ye, yavuze ko igihugu cy'u Rwanda gisanze ari umuyonga azagisiga ari umuyonga. Aha niho turimo kwerekeza. Abanyarwanda rero, abanyarwandakazi, ni igihe cyo gukanura tukareba neza ibihe turimo biri imbere hano ntabwo byoroheye u Rwanda n'abanyarwanda. Murakoze cyane Pasteur Jean Claude Habimana. Reka message zindi kuko ndibuze kuzikora nsoza iki kiganiro ngufi cyane, mba hano umwanya wo kugira ngo mutange ubutumwa nako mukore conclusion yanyu tutarava muri studio. Mbanze me shire akanya niba hari commentaire ashaka gukora kuri iriya situation ya Tanzania. Biriya bintu birimo ushobora kubira mu nguni nyinshi cyane, ariko harimo n'ikintu cya freedom of movement, ibintu byo kwemerera urujya n'uruza rw'abantu. Biriya bihinduka mu kanya kangana gute yashire ntika uyu munsi bugacya ukagera ku mupaka ukavuga ngo ibintu byahinduwe nandi. Yes, mu gihe cya n'iki ngiki president ashobora gufata ibyemezo bikomeye na bitanyuze yenda muri za bureaucracy nyinshi, ariko iyo harimo ibindi bihugu ingaruka zabyo nuko nazo ugomba kuba witeguye kuzirengera. Ibi bimwe bikaba bigenda bigaragaza bya bindi bavuga ati Kagame nawe koko ntabwo ari in charge. Ntabwo nshaka kuvuga bimwe bavuga ngo yarapfuye, gupfaho azapfa, ndetse amakuru yandi dufite tugitohoza n'ahantu ari amakuru yo kuvuga ko yapfuye aturuka. Amakuru yenda ntabanje kubahisha cyane nuko bavuga ko bituruka muri yemuka za gisirikare, ndavuga muri ziriya nzego zo hejuru za FPR. Impamvu yabyo rero ishobora kubijyana na biriya muze minsi mubona ari by'abasirikare babuzwa kugendererana, ari ibyo gutema amashyamba cyangwa ibyo byatsi. Bamaze iminsi babwira abantu ati muteme ibyatsi byose, ariko noneho ubu ari mu gihugu washire, ntabwo ari muri za ndege nk'uko byari bisanzwe bimeze. Ibi bintu byose birimo birakorwa na executive. Abandi benshi ntibahura nka parlement, ntabwo duheruka kubona yenda bajya guterana za sena n'ibindi. Executive cyangwa urwego rwa Kagame nirwo rufite ibintu byose mu maboko. Ari nawe ubwe ari mu gihugu ntaho yagiye. Reka nguha akanya kuri iyo commentaire mbere yuko introduce utundi topic tubiri tuzagarukaho mu minsi iri imbere, birimo n'ibijyanye na imyitwarire cyangwa se ibyo Kagame arimo akora kuri leta y'u Burundi, tuzadevelopa mu minsi iri imbere n'ibindi. Ariko mbere gato ko njya kuri izo ngingo, reka mbanze nguha akanya nawe ufite nawe icyo ushaka kuvuga kuri iriya situation y'amakamyo ya Tanzania. Urakoze cyane Jean Paul. Reka mbanze nshimire Pastor Habimana ko yabivuze nta na kimwe yasize. Ngenda akora ikintu kimeze nko kumwunganira ku byo yavugaga. Ikintu cya mbere gitangaje, gisekeje kandi kinababaje ni uko u Rwanda rurimo kwitwara kuri Tanzania nk'aho Tanzania ari ikeneye u Rwanda. Icyo ni icya mbere. Mu by'ukuri u Rwanda rukeneye Tanzania, ko u Rwanda ni igihugu kitagera ku nyanja, gikeneye umubano mwiza n'ibihugu baturanye kugira ngo kibashe kugira ibyo cyihazamo, byaba ibiribwa cyangwa se n'ibikoresho cyangwa se marchandise muri rusange. Icyo gihe rero naho wibaza leadership dufite yariyo. Niba ari leadership y'abaswa, ubwo ikeneye gusimbuzwa. Ariko niba na leadership ibikora ku bushake, nabyo ntibyantangaza kubera ko inyungu za leta y'u Rwanda ntabwo zishingiye ku nyungu z'abaturage, zishingiye ku nyungu z'abantu bwite. Ni ukuvuga ngo iyo bafunze imipaka yabo ya Uganda cyangwa se bakagera nk'icyo kibazo cyo ku mupaka wa Tanzania, abantu ba mbere babigwamo ni bande? Ni abaturage. Ntabwo ari Kagame n'abana be cyangwa n'umuryango we cyangwa se n'abo bantu bakomeye muri FPR ibyo bita ngo icyama. Bo bakomeza kubaho neza, amafaranga yabo bakomeza kwinjira mu mifuka yabo. Ababigwamo n'abo baturage. Niyo mpamvu nshishikariza n'abanyarwanda muri rusange gutangira kumva ko iyo utsikamiwe bigeze n'aho ubuzwa kwisanzura mu kugenda no mu gutekereza, mu by'ukuri uba wapfuye uhagaze.
aho kugira ngo upfe uhagaze wakwemera ukarwana ukagira liberite cyangwa se ukagira ubwisanzure ukabuharanira kuko umunsi abanyarwanda batagiye guharanira uburenganzira bwabo iyi myitwarire yose tubona ntabwo izongera kuba kuko rega nabo ni abantu ntabwo ari ibigirwamana ntabwo ari aba supayumana ni abantu bava amaraso nkatwe ni abantu bafite imiterere y'umubiri imeze nk'iyacu ntabwo rero ari abantu dushobora gutinya ubuziraherezo ngo bakomeze baze batsikamira abanyarwanda uko bishakiye twe turi aho ducecetse abanyarwanda rero dukwiye guhagurukira icyarimwe tukarwanya ibi bintu ikindi nagira ngo nongereho kuri iyo ngingo ni uko mu by'ukuri hari ikibazo cya leadership muri kiriya gihugu kijyanye nanone n'ikiganiro twigeze kugirana tuvuga yuko inzego cyangwa se institution zo mu Rwanda zitigenga mu by'ukuri hagombye kuba harabayeho Imana yabivuze ariko reka mbese urimo gato ko ni ibintu bikomeye cyane hagombye kuba harabayeho ikintu gisa nk'imishyikirano cyangwa se ikintu gisa nk'ibiganiro hagati ya minisiteri zishinzwe ibintu byo guhana izo marchandise bakicara bakavuga ati ni iki dukora kugira ngo dukumire iyi covid-19 tudatsikamiye abaturage ibyo nta byabaye niyo mpamvu buri gihe leta ifata ibyemezo buri gihe bimeze nk'ibiri muri urgence ariko nabyo ikabikora kubera iki ababifata ntabwo ari bo babigwamo ababigwamo ni abaturage kandi ntibaba bitaye ku baturage ibi ni nuva pasita Habimana yabivuze kandi akabivuga neza cyane ndumva nahindura aho ngaho urakoze Jean Paul bwana Shire reka rero turiho dusoza ikiganiro hari inkuru zimwe tuzagarukaho mu buryo burambuye ariko tutategereza tubanze tubabwire muri make mu ncamake yazo mbere y'uko ngaruka ngaha ijambo risoza bagenzi banjye turi kumwe muri studio reka mpere ku kibazo cy'u Burundi Kagame arimo gerageza gushaka ukuntu ngo yaburizamo amatora ndetse akaba mu minsi yashize haherutse kuba inama y'abantu bamwe bahuriye kuba bafite inkomoko mu gihugu cy'u Burundi ndetse bakaba bafite bavuka mu gihugu cy'u Burundi ariko akaba ari n'abasirikare bakuru mu Rwanda kubaha strategy ku bijyanye n'uko bahungabanya amatora ateganyijwe kuba i Burundi amakuru yayo rero turimo turayabatohoreza mukaba mubizi ko minsi yashize twababwiye ko Kagame yarimo atabaza ngo ingabo z'u Burundi ziri muri Congo ngo niziveyo ngo bakoze intelligence bamenye yuko ngo ari Burundi intelligence nta yindi twaje kumenya ko ari uko ingabo ze ziri Burundi nako ziri muri Congo zikaba rero kubitiwe cyangwa se yarahahuriye n'akaga noneho akavuga ko ari renseignement yakoze isanzwe nabwo ubundi busanzwe ibyo byakwitwa espionage kumva umukuru w'igihugu avuga ati intelligence zacu zatubwiye yuko umva yenda hari ndibeshya ariko mu gihugu kindi ubusanzwe ntabwo ukoramo imirimo y'ubutasi ahubwo ugirana ubufatanye na intelligence y'icyo gihugu noneho icyo gihugu mugahanahana amakuru ya intelligence y'ibyo bihugu byombi birashoboka yenda hari ko Tshisekedi yaba yaremereye Kagame gukora intelligence ubutasi mu gihugu cye nta autorisation ariko kubona perezida avuga ati hari amakuru twabonye muri intelligence zacu atari amakuru twahawe na bagenzi bacu cyangwa kubera ubufatanye dufitanye twasharinze ama information dusanga bimeze bityo akavuga ati ni nko kuvuga mbese ko bakora ubutasi muri icyo gihugu na reka yenda abandi bazambwira uko basanzwe babizi nanjye kuvuga na to be corrected ariko nako corrected nshobora kuba yenda nibeshya ariko reka dutegereze tuzakora natwe yenda kuza consultation mu bundi buryo dushake kumenya mu by'ukuri uburyo Kagame ashobora kwihandagaza akavuga ku mugaragaro ati yewe
intelligence zanjye nabonye amakuru ya intelligence zanjye ko muri Congo bimeze gutya. Ntabwo byagarukiye aho rero. Iyo bigarukiraho wari kwikora analyse zawe ukavuga uti yenda hari birashoboka ko ukakora analyse zawe ukavuga uti birashoboka ko byaba ari uguhanahana amakuru cyangwa se muri ubwo buryo. Ntabwo ari aho byagarukiye, ahubwo icya kinyamakuru cya propaganda cya manyusi cyitwa Taarifa nacyo gikora mu nzego z'umutekano cyaravuze ngo Perezida Tshisekedi yahaye cyangwa se Kongo yahaye Uburundi ngo amasaha 48 kuba bavuye ku butaka bwabo, ngo kubera yuko ngo akabikora ngo nyuma yuko Kagame akoze press conference. Reka babwire ibyo navuze nzabigarukaho, ariko birababaje cyane. Yenda nzasubira mu byo mvuze none. Kubona igihugu kivuga ngo ni nkabyo byo twavuga bya Tanzania, ntabwo nzi niba mwumva uburemere bifite kimwe nuko mbyumva. Kuvuga ngo ikindi gihugu cyo ntabwo twakwizera mwebwe, ariko twige mutwizere. Amakamyo yanyu yajagajaga Tanzania, ariko twebwe abanyu bagume hariya. Ntabwo twizera iyo quality y'ubuzima bwanyu, cyangwa se biranashoboka Tanzania yafashe umurongo wo kutaba strict ku bintu bya corona, ariko ibyo bibi byabo urabishakira iki? Wababwiye uti noneho turafunze ntitubashaka. Nuko ako gasuzuguro rero niko kagaragaye no muri ziriya press conference. Kagame arangije ati intelligence zacu zaragize manyu cyangwa se Taarifa, sinzi yenda ushobora kuba gifite arundi muntu yenda ari we editor, ariko abarandika nabo ikinyamakuru cya leta kiri bwikorera mu mbere mu nda y'ingoma kirandika ngo nyuma yuko Kagame akoze press conference akavuga intelligence yako yabo muri Congo yabonye ibi ati Tshisekedi yatanze amasaha 48. Ibintu bibaho ni n'amahano n'agasuzuguro kabi cyane. Iyo rero akaba ari inkuru tuzagarukaho kuko tubizi ibyo barimo gupanga, kandi ntabwo tuzatinda. Tuzagaruka kubabwira niba hari amakuru mashya dufite, ndetse tubabwire n'aya twamenye yuko Kagame azara adasinziriye, ngo adashaka yuko Uburundi bwakora transition y'amahoro, agasigara we muntu umunyagitugu wenyine wahinduye constitution muri mu karere uri ku butegetsi. Indi nkuru ni inkuru tuzagarukaho mu minsi iri imbere, nayo ahavugwa umutekano muke muri Congo, ko muri Congo hari ikibazo cy'umutekano muke batekereza ko uzanwa n'ingabo ziri hanze, ziva hanze nako y'igihugu, ndetse bakavuga ko n'umutekano w'umukuru w'igihugu ushobora kuzagira ibibazo, cyane cyane ko abakongomani nabo bamaze gusobanukirwa n'icyo kintu bise kuvogera ubusugire bw'igihugu cyabo, ariko bagatekereza ko hari abategetsi bamwe na bamwe bashobora kuba bari bafatanyije n'abo banyamahanga. Bikaba binavuga ko binashobora kuzongera kuzana umwuka w'intambara n'umutekano muke kuri presidence ya Tshisekedi. Ibyo rero tukaba turimo tubikurikiranira hafi cyane, ntabwo bizatinda, ikiganiro cyacu kizaza kibive imuzi. Indi nkuru nababwiye muri kubashoboye kureba ku gahunda y'ibiganiro byacu ni ikinyamakuru Rushyashya. Mutaza kumva Rushyashya na mukibaza ko dushaka kuvuga kuri Burasa, bivugwa ko yishwe, ariko ntabwo twamutinzeho kuko murabizi ko yari umukozi wa DMI na ikinyamakuru cye baratanze na editoriale yacyo. Ubu rero uyu munsi bakaba ngo bataramwishimiye, bakamuha ya miti yabo itaraza, akaza kujyanwa ku bitaro bakamurangirizayo bavuga ko ari stroke. Ntabwo ari cyo, ariko navuze Rushyashya, navugaga Rushyashya ya RNC cyangwa se yiyita izina baryankuna, aho bagerageza cyo nise gutokora ifuku, ariko bikaba nabyo bikigoranye. Tuzabigarukaho mu kiganiro ntekereza ko gishobora kuba nko ku itariki ya 10 tariki ya 9 nako
birashoboka ko nshobora gukora iki kiganiro nko kuwa mbere, ariko nzababwira gahunda y'ibiganiro byacu kuri interinete, kuri Facebook n'ahandi. Tuzabibamenyesha kugira ngo muzamenye icyo kiganiro igihe kizaciraho. Ni ikiganiro kizaba kivuga ndetse sinakita gusesengura, ariko kizaba kigamije kuvuga kuri kiriya kiganiro cyangwa se iyo rushyashya ya RNC yakoze, bavuga ko ngo noneho babonye amakuru adasanzwe, ayo bari baribagiwe cyangwa se bari barabitse, ngo ku bibura rya Ben Rutabana. Ibyo rero kuvuga ngo ni ikinyoma bazanye kuza gusigiriza byaba ari understatement, ariko mu kiganiro kizaba kirambuye tuzajya mu idonido y'iriya baryankuna bavuze, ndetse tubongeremo tubabwire source ya information yabo, kuko nayo nibaza ko izabafasha gukora analyse y'ibyo baba bahuragura cyangwa se bavuga muri ibyo biganiro byabo. Nkagira ngo nsoreze mbabwira amakuru abaturage bo muri Banyahe barimo kwigaragambya ku turere bavuga ko babahaye amafaranga 90,000 kugeza uyu munsi bakaba batarigeze babereka naho berekera. Ubu rero bakaba ariho babaza niba iyo 90,000 nubwo banayareka ariko turajya hehe. Ibyo nabyo leta ikaba itarimo kubyerekana. Indi nkuru ijyanye nabyo ni isenyerwa cyangwa se ihohoterwa rikomeje gukorerwa uwahoze ari umucuruzi mu Rwanda akaza kwicwa Mirimo, ariko urubanza yari yaratsinze leta. Uyu munsi bakaba barimo bashaka kumwambura amazu ye yo muri Nyabugogo. Amakuru mfite akaba ari uko Madame Jeannette Nyiramongi Kagame ari we wihishe inyuma y'icyo gikorwa, nubwo uwo muryango ufite icyemezo cy'inkiko y'uko yatsinze, ariko ngo bagomba kubyirengagiza kandi abishyizemo umwete mwinshi cyane. Mu minsi iri imbere barateganya kuzahajyana za Caterpillar zikazahasenya ngo ari nijoro, ariko ngo bakabanza kumusaba yuko yakwisenyera. Mu minsi rero itaha icyo kiganiro nacyo tuzagerageza kuki banyuriramo mu isesengura, ariko kuko igihe cyacu cyaturangiranye, ikiganiro cyacu tukaba tugishoreje ahangaha, ariko tukaba ngiye gusaba bagenzi banjye twari kumwe muri ikiganiro nabo ko bakora komantere yabo cyangwa se ibyo nakwita closing argument zabo cyangwa se message zabo za nyuma dusoza iki kiganiro. Reka mbahe umwanya, ni mpere kuri mpereye kuri Pasiteri. Niba unyumva Pasiteri, reka bari wemperaho komantere zawe zisoza ikiganiro. Urakoze bwana Jean Paul, reka nshimire na mugenzi wanjye Ashire, nshimire n'abanyarwanda bose baduteze amatwi. Hanyuma icyo navuga ni uko akaga turimo abanyarwanda nabahumuriza mbabwira ngo nta mvura idahita, kandi ikintu cyose gifite itangiriro kigira n'iherezo, nubwo akenshi tujya tugira iherezo ritari ryiza, ariko igikuru ni uko nta gahora gahanze. N'ejo rero hazabaho kandi n'ubuzima buzaza. Abazaba bakiriho rero bazabona gutabarwa. Icyo navuga kindi nka message naha leta y'u Rwanda irimo iyobora igihugu, itegeka igihugu nabi, nagira ngo mbabwire yuko twagize akaga kugira abategetsi nk'aba. Ibi byago twagize, ariko Imana izabidukiza. Ikindi ni uko iherezo rya Ahabu na Yezebeli byagagombye kubera icyitegererezo Kagame n'umugore we Jeannette Nyiramongi. Ababwira yuko amaraso y'abanyarwanda amenekera kuri buriya butaka ndetse no hanze y'igihugu atabaza
atakira imana kandi asaba kuyahorera. Imana rero izahorera abanyarwanda nk'uko imana yahoreye amaraso ya Naboti yanyazwe uruzabibu rwa gakondo y'ababyeyi be abikorewe na Ahabu abifashijwemo n'umugore we. Ayo maraso y'abanyarwanda, uruhare rwa Kagame n'umugore we bafite, urwo ari rwo rwose uko rungana kose, Imana izayahorera. Kandi uko cyangwa se aho ayo maraso y'abanyarwanda yamenekeye, nabo ubwabo yaba azamenekera. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo icyo wabibye nicyo usarura, kandi urugero ugereramo abandi nawe nirwo ugererwa. Hakagira abibeshya rero ko uko bagira nabi bo bazagirirwa neza, ntibizashoboka, kuko Bibiliya iratubwira ngo uko wagenje nawe niko uzagenzerezwa. Amahirwe hari namwe ni uko iyo ugihumeka hari ibyo ushobora guhindura. Ntabwo ari njye ntanga umuti w'uko yahindura, ariko uko mugihumeka mukwiriye guhindura. Abanyarwanda namwe mu cyumva ibi mukwiye guhindura. Ariko nzi neza ko hari igihe kigera umuntu ntabashe kuvuga, ntabashe no gukora, kandi ingaruka z'icyaha byanga bikunda zo zizagera ku gihugu cy'u Rwanda uko byagenda kose. Nagira ngo rero mbaburire kandi mbibutse ko mu ijuru hari Imana irora. Mu ijuru hari Imana nk'uko umubyeyi Adeline Rwigara yabivuze. Mu ijuru hari Imana ihora ihoze, kandi ni Imana ica imanza zitabera. Yavuzeho guhora ari ukwayo, yabibujije abantu, natwe irabitubuza. Twakagombye guhora, ariko ntabwo dushobora kwihorera kuko Imana niyo izaduhorera. Abanyarwandakazi, mubura amaso murebe Imana kandi muyambaze ikiri bugufi, munayitangeho n'ibirego by'ibyo mushaka ihorera, hanyuma ibindi izayidukorera. Murakoze rero, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe, mukomeze gukomeza imitima, mwihanganira amakuba n'ibyago turimo kunyuramo, ariko nzi neza ko bizagira iherezo. Murakoze Bwana Jean Paul. Murakoze ari wowe Pasiteri Jean Claude Habimana. Reka nawe ijambo risoza ikiganiro. Ashire, niba unyumva, Ashire, ijambo ryawe risoza ikiganiro. Yes, murakoze cyane. Ngewe ndabanza nihanganisha abanyarwanda bose bari mu guhura n'aka kaga, abari mu kubura ababo cyangwa se abari mu kugiramo ibyago bikomeye cyane, ndabihanganisha. Nkongera ngashimira abanyarwanda bose bahagurutse kugira ngo bamagane aya mabi, bamagane aka karengane, cyane cyane urubyiruko. Ndi mu kubona umurava n'ubutwari bukomeye cyane ntigeze mu mateka y'u Rwanda barimo kugenda bagaragaza ku mbuga hirya no hino, bakaba ari abantu ubu ngubu mbona bafite momentum yo kugira ngo ibintu bizagende neza. Nkashishikariza abanyarwanda bose bagifite umutima, ndetse n'abumva ko ubwoba bwabatashye, ko bagomba gutekereza ko ati kuri aya mateka y'u Rwanda nzaba ndi ku aya mateka. Ese nzaba kuri ba bandi babaye ntibindeba reka mbirebere bigenda uko byakagombye kugenda, cyangwa se nzabarerwa muri ba bandi bavuze bati turabyanze kandi tugiye kubirwanya kandi tuzabitsinda. Mu bitekerezo rero abanyarwanda, ahandi turi kumwe, kandi mwakoze kuntera muri iki kiganiro. Murakoze. Ni wowe ukoze, urakoze cyane Shire ndetse na Pasiteri Jean Claude. Reka abakunzi b'iki kiganiro uyu munsi tubashimire kuba namwe mwabanye natwe, kandi nk'uko nababwiye mu minsi ya vuba tuzabakomeza kubagezaho ibiganiro byacu. Ku cyumweru hari ikiganiro Tuganire. Ndabizi ko Shire icyo kiganiro ubushize hari impamvu yatumye kitabaho, kikaba ari ikiganiro kiriho gicukumbura cyangwa se gikora ubusesenguzi ku bijyanye n'amoko n'uruhare narwo yagize muri politiki nyarwanda, ndetse mukazaba mufite n'umusesenguzi cyangwa se umushyitsi uzaba w'inararibonye usesengura cyangwa se atubwira mu mateka y'u Rwanda uruhare rw'amoko muri politike nyarwanda. Iki kiganiro kikaba kizaba ni kuwa gatandatu cyangwa ni ku cyumweru? Ni kuwa gatandatu saa 11 z'amasaha ya Canada na Amerika. Kuwa gatandatu akaba ari ku masaha ya Amerika na Canada saa 11 cyangwa saa 10 saa 11 saa 11
saa 11 za nimugoroba. Nimuzatangwe rero gahunda y'iki kiganiro turaza kuyishyira kuri za YouTube ndetse no kuri social media zindi nka Facebook. Ni ku cyumweru ndumva hasigaye jewe nko mu kindi kiganiro gishobora kuzaba yenda nko kuwa mbere cyangwa se nyuma yaho gatoya kizaba kigamije gusubiza cyangwa se kuvuga kuri biriya bintu abiyita baryankuna bavuze. Reka rero mbasezereho mbonera umwanya wo kubasezeraho mwese abo twafatanyije mere kuri mwebwe Ashile ndetse na Jean Claude n'abadukurikiye mwese ndetse n'abazadukurikira ejo kuri YouTube. Aho mugiye kuryama rero ijoro ryiza aho bukeye namwe igitondo cyiza, mukomeze muryoherwe n'ibiganiro byacu. Mwari kumwe na Jean Paul muri kiganiro uyu munsi na JP wafatanyije na Ashile ndetse na Jean Claude Habimana. Inde wakwireba kabona urakoze nawe Ashile.